ukora urumyumbe uranyishwe niba cyihangane babarira yangane ebe yangane aje niba cyirwa Nagwanuriye mu bantu murangura ikiganiro nabwo nubwo bigiye kuba. Bona sifiwe. Tangazo rya mbere Yesu n'umwami. Ufite message zawe ebyiri. Sindenzaho. Icya mbere. Imana yambwiye ngo Icyo ni icya mbere. Cya kabiri. Hallelujah. Ubwo natangiraga urugendo rujya mu ijuru nagendaga mura n'ibiruhanya byinshi nagendaga mura n'abancinege bakambwira ko nta mani baho wawumvise nubwo nameze gutyo imana yagiye indi bintu byinshi cyane ugasanga arambwira ati nkurinze ko wajya gusengera ahantu ugiye gusengera iki umumama yarageza agafunga umuryango akava ngo udasohoka utandunguye ndavuga induru kumfasha ku ngufu ibyo ni ibintu imana yagiye indi bigatuma none nazindutswe cyane ikambwira ati urujyana ariko navuganye nako ugomba kugenda ntavuze nako ugomba kugenda nta kugenda aho hantu nta kindi cyamuzanye ni ukugira ngo asubize ubuzima bwa gaciro kandi kuva kare nari mu ndahantu zirimo mwabyumvaga ni iki cyamuzanye ni ukugira ngo agire gute muke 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 reka tuzajye muri yari na 40 kandi kane fata umwana mu gubisha rwa njyewe iyo ndi mu mwuka ndaguruka ndameze nk'indi umusaza fata umwana mu kane ushobora kumenya umwana agera ko hari amusaje nabi nagurutse yose yego hari igihe bihinduka nubwo ndi munini mpinduka gato cyane mwuka turi kungana ariko ni hejuru cyane reka dusubire mu izina rya Kristo noneho uyu imana ikimara kumpamagara nari mfite ubwoba ko izankura kuri siporo yego Brazil nagize ubwoba sinkubeshe pe kuko ukomeza ndabikunda n'ubuta nabivuze muri interview buta ndabikunda cyane bona se fiwe amen imana arambwira ati ntabwo ndi bukuvane kuri sport niyo yabikwibwiriye ubwayo ahubwo noma iri gitaga niyo ngiye kunanuka hari gihe sho ko kuranga amasengero sho ngase nibihe ndimo nanuka gasubira inyuma imana kamba ati nanze kunanuka nongeye guteha inyama nani wo muri gym ugasa imbaraga zagabanutse ngiye kucyuma ngo zoga tucyane ndagiye mara bati nanze ko baguseka bagenzi bawe bitora ukuntu ngana kandi ubarota ngo nkongera imbaraga zo guturura icyuma ndazikongere ni ukuri najyayo ah cyuma ngo kibyimba yo nari mu byo gusenga gusa ndi ndimo ndasenga cyuma mbanyiretse iyo nagarutse nibwo njya muri siporo kuko uyu mubiri ni impano mara mbwa ati ni impano mwanditseho nyuma amagambo kandi mana guhamagara utarashyira atatu ufata urugo uwiteka ruracyari no kwimanya ana nikwanditse yego mu buryo bwo mwuka ariko nagara rw'umubiri handitse ngo uwiteka azi abe ah ati bakoze imana yo nagumaje ngana cyo mushise mu reka tugenda tuya mu mbabare no kuri ah afite impuwe mana wabagore b'inzobe atereka azabaza nafata baterekano agasosi keza ubugari baterekano nange nari nkiri mu butayu mbona sifiwe ubutayu urabuzi nari nkiri burimo nange turarya turariye imana itwima amakuru ariko isosi izi isosi nge nyuma ngiye nyine Yohana niwe basangiye ngira ngo ni ukunyubaha uzi Yohana akimara kurya imana isimukora ku maso mugenzo baramuruza no abimbira tugeze hanze tiganza no kuko do barakuruza arakurangiza arakuruze urapfuye amen ariko ntibivuze ko no mu bunyobora harimo umwuka agaragaza ko barimo bankunze mbona sifiwe mu bunyobora kuko haraza ingeri nyinshi haza abakongomani akaza abanyakigali mbese no mu mama ariko no nta biganiro ngiye baje gusenga ndabasengera bagataha nta bindi biganiro mbona sifiwe yego muhaye akazi ko kundinda nkajya muhihemba miliyoni 5 yabyemera ariko akareka kubwiriza arabyishe birapfuye birapfuye yaratangiye neza ariko birapfuye ahisa byice no byapfuye
Yapfuye. Ako njye nagakacira. Yapfuye. Miliyoni 5 ku kwezi. Umvira ijambo nkubwiye. Yaratangiye neza ariko arabyishye. Ibiki kibyishye se? Zaburi nshya. Yesu afunze zo mbyo twongeye kusuzuma mu izina rya Yesu Kristo tubifuriza amahoro y'Imana mugubwe neza muri Kristo Yesu kandi umwami Imana akomeze kubana namwe mu byo mukora byose mu byo mutekereza mu byo mugambirira mu mpande zose Imana ikomeze kuba umugisha ijambo ry'Imana rya rivuga ngo menye neza yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo umuntu wese ubaha Uwiteka agakora ibyo gukiranuka uwo nguwo Imana ira mwemera ngira ngo iryo jambo ni jambo rigari cyane ni jambo rinini cyane ni jambo umuntu wese yakumva mu buryo bwe ariko icyo nshaka kubabwira umunsi wa none nuko Imana ishobora guhamagara umuntu abantu bose bagatangara nkuko Petero yatangariye umugabo witwa Cornelio yumvaga yuko Imana ari Imana y'Abisiraheli yumvaga ko Imana ari Imana igendera abantu runaka natwe kera twajyaga dutekereza ko Imana ari Imana y'abantu bo mu idini runaka uyu munsi wa none hari n'abanyedini bashitekereza yuko ko umuntu usengera mu idini runaka ari w'Imana yemera umuntu wambara gutyo ari Imana yemera umuntu ugenda gutyo ari Imana yemera umuntu usa gutya umuntu ubayeho gutya ari Imana yemera kera hari abantu bari bazi ko Imana ari abantu babakene ari abantu babatindi ari abantu babanyabibazo kera abantu bari bazi ko umuntu nuka umuntu meze gute ari we umuntu w'Imana kera abantu bari bazi ko barakora ari abasazi uyu munsi none n'abakibitekereza gutyo ariko Petero nawe yigeze kuba mu gihe cy'ubuyobe bimeze gutyo cy'ubunyedini kigeze kuba mu gihe kimeze gutyo navuga ngo cyo kutuzura ubumana muri we hanyuma akajya yibwira yuko Imana ari yabi ari y'ubwoko bw'Imana runaka ariko icyo ijambo ry'Imana ryatubwiye yaravuze ngo menye neza noneho yuko Imana yacu itarabona ku butoni ahubwo umuntu wese ukora wubaha Uwiteka kuri ibyo gukiranuka Imana iramwemera se nari kubitekereza niko kuri Imana ntirobanura ku butoni ahubwo umuntu wese uyubaha kuri ibyo gukiranuka ira mwemera uyu munsi wa none rero ni umugisha ukomeye cyane ko twahuye n'umuntu abantu benshi bamaze kumenya abantu benshi bajya bibazaho abantu benshi bajya babaza bibazaho ibibazo cyane ariko kandi bigaterwa na bwa buryo nyine n'ubundi Petero yarabayemo bwo gutekereza yuko Imana hamagara abantu runaka ariko uyu munsi wa none twamuzanye kugira ngo atumare amatsiko kubohora bwo nakira kohoka ni weze la patrebe faro murimo fandi di la we we la has minimo ifa sa ila si di minimo de potreva bichi ki to la bwo nakira kohoka mwezina kinde amen ni manu wa mecha İçine git onu çok boka mısın artık üstü. Açın akı boka. Yarım ulaşa götürük ağası. Kugaza heyecan. Ali Gürç. Oburca gomu muk. Emey. Namur kıza gütte. Namur naga marekere meyende akı. Pik elektri ve zavuy. Hakeyin ne motri var. Hari ibintu Imana igikora kugira ngo yemeze abantu. Yego. Kuko mu gitondo urazinduka uri mugenda ugiye gusenga bakuvuga ngo ntabwo ugiye gusenga ugiye gusambana. Ibyo twarabibonye. Wajya nuje gukora amasengesho ngo ugiye kuraho ugiye gukora sambana. Amen. Amen. Dukeneye ikimenyetso. Dukeneye ko Imana isobanura. Ibidasobanutse ku buzima bwacu. Yego. Amen. Amen. Dukeneye ko Imana we. Isobanura ku buzima bwacu kuko umaze igihe kirekire usenga umaze igihe kinini cyane amen amen hari abantu Imana igarutseho bwa kabiri muri iri gitaramo ibagarutseho bwa kabiri umutwe w'abagabo muvuze gute none uyu munsi nagira gute nagira gute nagira kubohora bwo nakira kohoka
Niweze la pa trepetu. Faru murimu. Sandi di la we. We la ha si minimo ipo. Sa ila si di minimo de kotreva. Vichi ki tu la. Na una chine ko ka mesina. Kimde? Amin ni manu wa mecha. Amin. İçine git onu çok boka mısın Yesu Kristo. Amin. Akira ko boka mısın arda Yesu ma. Uyu mu bize? Yara başı kuturuka has. Bakomeyi bastı. Amin. Amin. Dimo mesen homa. Amin. Amin. Sonra bu mara kuruma babazı babam ne kadar. Amin. Kaza sonra kabi. Bana bu nasıl bir akıl sapı var dedi bu. Nakini chamuzanye no kugira ngo asuzuze magwa mugaciro kandi kuva kare nayo imondo hano zirimo mabyumva niki chamuzanye no kugira ngo agire gute muke muke mugaciro muke mugaciro hey reka to muri yeremya 40 kandi kane fata umwana mugubisha no ngiye yandi mu mwuka ndaguruka ndizi ndo musaza fata umwana mukaje shaka kumenya umwana agira ko ara musaje nari nagurutse niyo yego Harije bintu kano ngo ndi munini bintu kagato cyane mu kwe. Sura ku ngano ariko ihejo rusange. Ya kato sono mwizina rya Kristo. None huyu Ille vela treveze enemo. Chandi diva. Hikela chadreve vize enemo treva. Reka rero tumwegere tuganire nawe. Papa, uraho? Ndaho. Yesu ashimwe cyane. Ariko ngira mpobere neza numva ukuntu umwami agira neza. Ari imbaraga. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi cyari kirekire cyane. Ni imyaka myinshi kabisa. Ni imyaka myinshi. Duherukana rya? Asobanura muri kangahera. Duherukana aciyemo igihe kinini cyane. Hari muri Covid. Hari muri Covid. Ya, hari muri Covid. Igihe kinini cyane. Byoroshye. Cyari igihe kinini cyane. Umeze neza. Ariko Imana yaratumeze meze neza. Urasa neza cyane kabisa. Ni Yesu. Imana yahinduye amateka. Agejeje ikora mba yishimiye. Yego. Kuko kiragiye ntabwo byari byoroshye. Yego. Bakore nabwo najyaga kuvuga ubutumwa nambaye rugabire. Ni wambaye abana byari. Abantu bakavuga ngo yarasaze. Ariko ntabwo bwari ubusaze. Iyo warindira Imana, iyo wabanye n'Imana neza, utabivanga n'uko Imana iratabara. Iratabara. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero ndajya ngumpeperera abantu bari hariya badukurikiye ubasuhuze, wibwire, babwire amazina yawe hanyuma tuze kugira akanya ko kuganiraho. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amazina Amazina ni Dr. Ndagufasha gutya nta kibazo ubira ibiragenda bigira. Amazina ni Dr. Samson niyo mazina y'umuhamagaro. Niyo mvuga mu bwoko bw'Imana. Ekas. Aje ko dero karakara ka Dr. Katariho ka Dr. Impamvu Imana yampaye Dr. Ikimara kumereza impano yo gusengera abarwayi. Yego. Yahise ko irinzaho Dr. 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 Yagize umuganga. Dr. Samson. Samson. Ka Samson kaje gute. Abone nagize ubwo bimara kimara kunyita iyo zina. Ubwo nandi kuri umusozi ama video ngira ngo mumaze imisi muyabona. Yego. Hari umu mama wari umurasengera ku musozi wo kuri murya. Yaraje aturukayo. Yego. Aza ku musozi yaransengera muri groupe yanjye. Nta kindi kimuzanye. Arayo ngo Imana irambwiye ngo ikwise Samson. Samson. Aho ngira ikibazo. Samson kibi byarangiye nabe. Nanjye siko bizarangira Imana yambwiye humura ntago ariko bizarangira ndi kumwe nawe humura nagufasha nubwo buryo iyo zina nihawe umumama munini uturutse yakurya ko arimo arasenga arimo asenga Imana iramunyereka hanyuma araza arambwira ati Imana yambwiye ngo ikwise Samson yambwira n'izindi message zindi ubu nta n'andi mazina nkeneye kongera kukwita ni Dr. Samson
Yese mani imbazwe hanyuma tujye kuganira ariko rwose nimuze kuza kunyibazaho cyane uko mwari musanzwe munzi nikomeze mutaza kubundira mu bwe ngo meze nkakaka abantu bibiri ajya kuvuga ngo twabareba tukabona turinze igihe kuri bo barabagabo nabonake harimo abanaki aba heavy abagurugashi abamoni yaramahanga rindwe aturusha ubwinshi niki namaboko yego uratuma twinjira mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Amahanga arindwi yarakomeye. Ariko Imana avuga ati ndiyabagabishe. Hari nigiye mu gutya kwa kabiri rimwe karindwi no bishye. Nkwiteka Imana yawe urimo arugeza mu gihugu giye guhindura. Ukirukana amahanga. Yego. Imana ishimwe cyane. Turamaze dusengera. Reka ngwikaze onze nsengera Imana hanyuma tuganire. Turagushimiye mwami Yesu. Yego mwami. Turagushima ku ijambo ryawe. Ijambo ryawe rikare manuka imbaraga kandi abagiye kureba ikiganiro rikabohoke. Reka ubukure urubyiruko mu mwijima, ubakure mu bubata bwa Satani nabo baze mu mucyo nkuko nanjye wampagakiza mu izina rya Yesu Kristo. Reka ineza yawe igaragare. Reka ugabanye umubare w'abarimbuka, wongere umubare mwami Yesu wazabona maso hawe mu izina rya Yesu Kristo. Aya masaha rero iki kirere ndakibohoje mu izina rya Yesu Kristo. Reka iki kiganiro kidebo de stance sere costibo nemo tandre de vede costiva we tata we la haizi wa wa mini fo le condre de vede costie oli an wa zi mini fo triva uni mu haya jivu wa ya le mu wa treve zeme ni fo de costive urakoze urakaramu kugiye kubana natwe ni mu izina rya Yesu Kristo amen. Ndabona ibintu utaza kuro. Ndese gaza buriya Samson akuma Imana ivabarire. Samson uri hangana ubushize tuganira abantu benshi niba ari kubera covid niba ari iki ntago babashije gukurikira ikiganiro neza ngo bumve Samson uko Imana yamuhamagaye sibyo usibye kukubona uri umuntu Imana yagire neza uri umuntu kabisa bigaragara ko yakoze Imana yakoze imirimo n'ibitangaza ariko ntago abantu benshi bumve ishantu Samson Imana yamukuye ubundi Imana ijya kuguhamagara yaguhamagaye gute Imana ikimara kumamagara Imana ijya kumamagara Imana ngo twabigana ngo gute Imana yanumye umukozi w'Imana ariko reka tubane duhera hano mbere ubuzima warurimo ubuzima bumeze gute ubundi ubuzima nayo ndimo ni muzima kugira ngo abantu babone uhanura bataza babone uyoboye icyuma cy'amasengesho bazabona uyoboye itsinda rengana n'uryo ry'abantu ibihumbi n'ibihumbi noneho by'abahanuzi kazi noneho byahara kurya rusizi hari aha niho batumana yanjye mu bakozi b'Imana ngo bajye ibintu byapfuye kuzana mu bicu ntabwo byapfuye kuzana ujya guhamagarwa waruri mu buzima bumeze gute nari mu buzima urabona ukuntu meze yego ndakureba naturaga ibyuma nibwo bwari ubuzima bwanjye yego n'abaturanye n'abana b'abaturanye twari turi amagrupe akenshi wasanga aya magrupe ajyana ameze nk'aho anahanganye bati ni ngiye w'umunini ndatse ni ngiye ariko aho nari ntarabona umucyo nari nyiri mu mwijima duterura ibyuma nta gahunda yari ifite muri iki kuko hari muri 2008 nta gahunda yari hari yuko wenda se n'umubiri uyu mubiri umubiri wacu ko uzabyara umusaruro yego twabikoraga mu buryo bwo kwinezeza tubona amafilimi njye nashaka kungana na Schwarzenegger komanda ko nabonaga umubiri afite nabona akaboko inyama y'imbere nibwo buryo nakoragamo siporo kugira ngo nambare bigende neza ntabwo nabikoraga nzi neza ko bizagabura yego nari umunyeshuri nigaga mu wa gatatu nari mu wa gatatu primaire yego uko mbona ntabwo mfite amashuri menshi nta amashuri menshi ntayo reka da cyakoza menshi nayo mu ijuru ayo mu ijuru ni menshi cyane aranyuzuye amen Imana ishimwe cyane Imana itari uburanga we ntirebe igihagararo ngo ntirebe amashuri aho umuntu avuka niyo twakurikiye kuko yiza kuri abantu bize ntabwo nari kuzamo yego wari guswata nari guswata kuko no gusoma ntabwo ari neza cyane njye kumva ndi mubera Imana ikamereza umurongo bitewe n'icyo ishaka kubana ariko amashuri ni makiye cyane ni Yesu wabikoze amen ubwo iyo bagiye Imana igwaye nk'ijambo ubwira umuntu nsomera hari ijambo rimanuka bitewe n'ikimana ishaka kubana ku bantu ngiye kubwira cyangwa se n'abana naritegura igahinduka bitewe n'ikimana ishaka kubwira ubwoko bwayo nuko rero urukomeza urakora nkomeza muri ubwo buzima nanone bwo guturira ibyuma naniga kuko nari mfite na grandfather wapfuye ngira ngo ubutaha twabivuganyeho wakoraga siporo nabonaga nawe abikora nashaka kuba uwa mbere mu karere ka Rusizi mu mubiri nkomeza mba muri ubwo buzima nza kubuvamo hanyuma utubari nyuma kuva mu ishuri noneho abantu narivuyemo ngeze mu wa gatatu wa kane ntabwo narugezemo noneho barateruraga bakazana bagakubita mu wa kabiri bakongera bagaterura bakazana kugira ngo ntange umwanya abandi batambuke nari ntambiranye warumaze no kuba mukuru
nemaze kwa ya kumukuru nemaze kwa mukuru abana bato bari kuntambuka yego birananirana banjara mu ishuri yitwa ngo ni catch up nubwa mbere mbivuze ariko reka mbivuge catch up yango bari ishuri ni ishuri ryitaga kubana cyane yango barebe ko bamfasha mbashe kumenya gusoma kumenya gusoma no kwandika nako byari byoroshye baraza banyita ko nubwo biranga biza kugeraho garan furaki mara gupfa ko naje nkangura ku ishuri cyane yari umusore ndamutinyaga yego yari muri ni cyangwa mutinyaga eba kuko ni ishuri ntabwo narikundaga cyane urenze ariko bigezeho akimara gupfa haciye imisi mike cyane batari kugufuta umubiri umeze neza wajye mu kazi gukora yego amahirwe ntabwo narangira mu ishuri yego kuko babonaga nawo ntibivamo yego nubwo buryo nasohotse mu ishuri ntangira akazi ka bossing no kugwagara ku muryango utubari yego icyo gihe queen cyaraje ndabyibuka neza ahageze abonye time fit n'amati reka ngujyane ikigari ikigari ni narashika usikunda narahumvaga gusa gusa kumbona namba yewe bonaga ndu musirimu twe boga urumeze neza ariko akubisemo n'umupiru akanuza akapotika kuzi iyo machine hano aho ikigari se ndavuga oya oya ikigari hoya ngwino ngujyane nzagutunga eh kucyara ngo nzagutunga nta kibazo abaje amatwari kumwe bati nibishoboka eh ganza n'amahirwe ugende promotion ugize genda wani ndavuga oya iyo twanje contact nambwa ati kwinisha noho nzakubwira ndabitekerezaho hari muri boate ya Rusizi iri muri hotel ikome bita Progress Hotel muri imbere bayitaga Keda muri Progress no yansanze no twahuriye arambwa ati reka ngujyane bodu ufite bodu nziza cyane ndavuga hoya nzabitekerezaho nzakubwira ariko nago namwemereye yego eh kunuva ko yampinduka kandi Kigali no Rusizi naho nemeze neza mbambura amafaranga ati nta kibazo yego ndakurinda ejo uzasubira Kigali nge nzabitekerezaho yego ariko ntabwo namwemeje eh ubwo wari wa murinzi eh une namurinze nyirabo ukuntu nkora kaza aravuga ati ko nguza muri Kigali none ubu wanje none nge tuvuga n'amafaranga y'ukwezi ubu wanje gusa yego ndabate nzabitekerezaho ntabwo nese kumwemerera nkomeza muri ubwo buzima bokora ukabari yego ndabukomeza nge namenyekana n'abandi bantu n'abastar ko bazaga n'abajyana ku stage abahaje nk'abajya Bruce Melody eh barabona bari batarazamuka ngo bagire ku rwego bariho eh dukorana hanyuma rero nibwo Imana yaje kunyereza umukozi w'Imana icyo gihe se wafatanga no kukintu kintu agacupa umugore mwiza yabagari hafi yanjye umukobwa mwiza none umusore umeze neza ukiye umukobwa mwiza nabwo amufite nabaga ndi kumwe n'abasore nabo bari mu rungano rwanje ariko nabo bapfuye yego barangiye bangiritse kuko nabo ubuzima bwabo bwari bwaranyanyagiye nta adresse yo kuri twari dufite mwakiragiye amen kuko iyo ufite Yesu uba ufite adresse nta Yesu nta adresse nta buzima amina mana ishimwe cyane uraza kwihangana kuri buze kumbona kuko iyo twatangiye Imana nge nta kibazo rwose ko nanye nditahirira amen for the costa mana ishimwe cyane nta buzima bari bafite nabo ariko ni Kigali nagenderagamo namwagura umugi nari umusinzi nari umusambanya ngubwo busema nabayemo ntabwo nari mfite Yesu ariko none gato cyane nari umudivantiste umunsi wa karindwi ariko umunyedini nubwo bakambwira ati idini y'ukuri ni abadivantiste uyisohokamo uzaba warayobye nanjye nuko nari nzi ariko nasengeraga ku byaha icyo kibazo kirakomeye kandi no muri iki gihe turimo hari abantu bagisengera ku byaha ukabona bambaye neza muri korari ne cotre de vemene for the cost imana ni nziza cyane imana ishimwe rero nkomeza kuba muri ubwo buzima urumva ntabwo nari nyishijwe nasengeraga ku byaha nkomeza muri ubwo buzima imana iza kuntu umukozi w'imana araza umumama ngo naramukubwira ngo waje kumenya araza arambwira ambwiye iki imana ishakaho ariko nesa ngo numva ko abarokore basazi yego ari abasazi nyine ari abasazi bakuje nabaraga mu muhanda Imana yamutumye nkabona akino mu butayu cyambara nabe wati ninzara bangu ati mumuriza amafaranga mbona barabasuzugura cyane ngo ninzara this yego ariko umva ari kuvuga indimi zindimi no nizemo kabyaramo nagerageza kwiganya ukumva ari bishoboka yego no izi ndimi ntabwo ziganywa yego
muri muri Petro wa kabiri cyangwa umuntu wa 19 haravuga ngo ariko mubanze kumenya yuko ari ntabuhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanura uko umuntu wese yishaki ngo kuko ari ntabuhanuzi bwazanwe n'ubushake bw'umuntu ngahubwo abantu b'Imana bavuga ibyavaga ku Mana abantu zibakera bashorewe n'umwuka wera udashora umwuka wera ntacyo wavuga no kuko narabigeregezaga bikanga ibishoboka ariko se ko numva amagambo y'Imana ari mu mutwe kandi nyine gusoma bikugora gusoma birangora numva biza Bandi gusha uri ku musozi ndimo nabwirizo ko mbarambaye nibirenge kireka mu rusengero natume ndo mbasha kwambara inkweto ariko ubundi mbarumva ndimo ndashya kandi ndi gusha bimanuka cyane nuko bimeze amen umukozi y'Imana araza arambira ambira iki Imana ishakaho twaje turaba bonsa bari ndabyibuka n'umusore umwe naratoje bitamuza ubu n'umusiramu yaje gusubira inyuma byanambabaje na basimana kuri duhamagaye turabiri kuki umwasubira inyuma njya ku mukozi y'Imana y'Imana Imana ntumye kuki twaje turabiri nkaga subira inyuma arambwa ati mushaka kuza muri na batatu ariko Imana ishaka wowe yego ya wibitindaho komeza urugendo ariko byarambabaje yego Imana iravuga ati kwaje turaba sasa dufite ibiso inani imisatsi twarayikaraze iravuga ngo mugende mwe gushima imisatsi twumviye umwuka yego tugenda tuvanaho Tivanyo ndarutse ribwe Imana none sivuga nangira poru papuro ruri cyane. Yego. Atumva ko mvugana nawe. Uru rugendo utangiye. Inshuti zizakuvaho. Uru rugendo utangiye mama wazagenda. Uru rugendo utangiye bazakwita umusazi. Yego. Ibi nibishoboka. Uru rugendo utangiye uzahanurira abanyamahanga n'abazungu bazapfukama. Yego. Kuri YouTube uzanyuraho. Wewe warutaraza ariko byahanuye kera. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Neko Steve. Imana ivugana nange cyane. Imaze kuvugana nange ariko nganyuza mu gukomeza mu badivantiste umunsi wa 7 ntabwo nese ko mbavamo abaturuka basinye ngo muzasinye mu badivantiste umunsi wa 7 ariko none nakomeza hano ariko icyo gihe ntarabatizwa umunsi umunyaje gusengera mu barukore hari amasengesho akorera mu rubyuko yego numva bigishije kumubatizwa yego kuvuka bwa kabiri barabyigisha arabyigisha ko mu badivyo ntago nabyitagaho namerega nk'uhari ko ntago nari impari eh ariko umunsi nagiye mu barokore umva niho numvaga neza cyane sinkubeshye pe sinzi uko byagameze bwo umunsi ntangira kwasengerera umva byabaga rumuriro bigisha ku mubatizo bavugaho bavugaho amaze kwigisha nza kumusobanuza ku ruhande umva ngo n'umuntu utanyuze mu mwari y'amazi mu kimenyetso ntago azagera azabona Imana yego bituma ngirisha kananjye ryo kubatizwa uvuga bwa kabiri ruvuga ngo umubatizo kubatizwa kwanjye ntabwo ari mu barokore nubwo ngo bari ari mu magazine ariko nabatijwe mu Adventist umuso wa 7 ari amazi yo barokore barayemera ni mu mazi menshi hakongera kubatizwa yego bona sifiwe amen bona sifiwe amen ndabatizwa maze kubatizwa nkomeza urugendo ariko mu rugo bakaba bafite amakuru ko hari ikintu ninyabye kajya gusengera he mu barokore mu barokore ari byo ntibagira ikibazo none umusi Imana nambwira ati genda upfuka imbere ya mama wawe umusaba imbabazi z'ibyo wamukoreye ibiki se kandi ibiki eh ah sandabivuga ra eh ariko Imana ishimwe cyane kuko se ni ubuzima nabanje kubamo kuko wanasanga n'ubu ngubu hari ndacyarubyirikira ndo umusore nubwo ntahamagawe ntabwo ndubaka na mudamu ufite ariko ndategereje bona sifiwe amen naramwibaga ya naramwibaga ubwo re ibyo ni ibintu nagiye mukorera bikamubabaza ariko akanyihangana nk'umwana ko umera rankunda naramwibaga bitewe na bwa buzima usinzi yabuze ugasanga ndamwibye telefone ntakweza yimaraga no irambira ngo gende umufuka imbere ariko Imana irabona kweri umuse imbabazi z'ibyo mukoreye umubwiye ko uvutse bwa kabiri kandi gutangiye bundi bushyashya yego ndapfukama Namatime ndimo ndagushakanya mu cyumba kiwe. Aratungurwa. Hanyuma ni ngiye suko ushyira ingufuri. Abona ndapfukamye. Aratangara. Mwana wange niki? Mbabarira ibyo nakoreye byose. Mbabarira. Ndavuga buriya nakubare cyaje ubikora nibwo nakubare mwana wange. Kupfukamye. Ndavuga nuko ntangira urugendo rujya mu ijuru. Bimeze nkaho ntangiye n'untu ntangiye neza. Kurusha uko narimeze. Yego. Agira ikibazo ariko arafite amakuru ko ni nyabya mu barokore mu byumba utangire mwana wanjye yego mu barokore oya nujya hariya urabuyobye gomeza usenge ariko ugume hangaha ndabasa n'ubundi wajye usenga n'ubundi nk'inyabya nta kibazo mbona sifiwe amen ndavuga okay ndakomereza hangaha ariko naho nzahe njyayo yego yumvishe ko ntabavuyemo aravuga okay nta kibazo yego ndakubabariye mwana wanjye kandi nanakubabariye wa munsi ubikora nibwo nakubabariye haguruka turahoberana ngubwo uburyo natangiye uru rugendo
Uruganda rutangira. Ariko epfo gatoya ubuke ko Imana yambiye ati mama mama wazakwa nawe aza imiryango. Imiryango aba inshuti. Izakwanga inshuti bazakwita abasaza. Yego. Ariko cyo ntago nakemeye. Mary nabonaga ntago wabyumva. Mama yakwanga. Nago byashoboka. Yego. Bona sifyu. Amen. Nkomeza ndasenga. Imana kimara kumpamagara afiteho yafiteho umugambo ukomeye cyane. Yego. Kuko nabo nabo yakoresheje bamamagaye. Yego. Imana yankoresha ibyo batakoze. Mhm. Ya? Yego. Yankoresha ibyo batakoze. Nubwo ari bo yatumyo. Rero Imana iguhamagara. Izi neza ko. Bona sifyu. Amen. Bona sifyu. Igiye gukoresha mu bihe bikomeye. Yego. Kuko kigiye ntago Imana ikina abakoze, ikina abasirikare. Yego. Bona sifyu. Amen. Bona sifyu. Amen. Nkomeza mbasengeramo. Ndasenga. Yego. Ndasenga. Yego. Ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu. Yego. Nangira kuzamuka umusozi. Kugira ngo Imana inkore ku maso. Yego. Nefti isezerano ry'ubuhanuzi ariko Imana batimwe arange uzankorera. Ntabwo wicara mu rugo ugende urya inyama n'amafiriti. Yego. Ntabwo byizana no. Ujya gushakisha. Urazamuka umusozi. Nta kuzamuka umusozi, nta guhumuka, nta kuzamuka umusozi, ntambaraga. Ntambaraga z'umwuka wera. Nzamuka umusozi kandi ikomeye nasabaga niya yindi. Yego. Birango Imana inkore ku maso cyane. Mbashe kureba abandi batareba. Yego. Ngira igisengesho. Imvura reka imvura izasange ku musozi rero. Nabaga nambere rugabire. Yego. Hamanuka nzitwaye mu ntoki. Nubushize waje wambaye rugabire. Warambaye rugabire cyaje. Nzitwaye mu ntoki. Ntambarira he? Ku mufurege amaze no guhanagura iki inkweto. Yego. Bogare bari bazi rusizi atangiye kuzenguruka umusozi n'abamama n'abasore n'abakobwa n'abakecuru. Ganza uradusebeje nuko bambwishye. Koko? Koko iki? Umvuye gusenga. Oya. Kucyumwe mu rusengero. Uvuye ku musozi kweri? Ku musozi koko umuntu w'umugabo. Dore ukuntu umeze. Muni bogare nkawe. Ndavuga oya, hari cyo namaze kumenya. Yego. Bwana sifyu. Amen. Iyi si ntabwo ari yacu. Ndimo ngiyewe ndimo ntumbira umusaraba. Yego. Nimundeke. Nkomeza urugendo. Nkagera mu rugo uvuye ku musozi ariko ntibabyumve. Icyo gihe bari bakinkunza ariko namwe. Yego. Bari batari bamvaho. Bwana sifyu. Yego. Bwana sifyu. Amen. Nkomeza mvuga Imana. Nyimara guhamagarwa Imana yampaye ijambo. Ntabwo yashatse kunicara. Yego. Yarangije imiriza abakozi b'Imana bane. Bane. Bamfasha kumeka mu buryo bw'umwuka kuko ari nyene cyane kugira ngo bameke simba shukunya gusubira inyuma ntabwo byoroshye mara guhamagarwa ngo wite ko wambara imbaraga oya ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo byoroshye ariko ku muntu umenyere bwa buzima gacupa abana ntakwezi kwashyira utabonye umwana yego mbivuze muri uyu mvugo ya abita abana yego yego niba ari kubyumva icyo gihe yego utabonye umwana muri icyo gihe ntabwo byabaga bimeze neza bitewe n'ubuzima nari ndimo none aho nari nyiri mu mwijima nari ntaraza mu mucyo nkomeza kuba muri ubwo buzima muri ubwo buzima muri ubwo buzima ariko nkomeza ndasenga yego ndasenga ndasenga yego kwezi kwa munani ukwa kenda umwaka ari kubura gatongo urangire ntangira kumva utuntu udukize kandi ntangira kumva utuntu ku musozi nasengeraga mu magurupe y'abandi bana yego kuma turimo turasirimba tuvuga Imana kontre nangira kumva utuntu tunzamukamo ariko abasenga barabizi yego gusa utari umwuka utubonye wabona ko turabasase ntabwo twakujeho yego bona sifyu ejo mara zira video bati umva tipe se ibishoboka gusa ibyo bona mbankora byoho bati ibintu ukora byo nta muntu ari mu mubiri ntabwo abikora yes bona sifyu ariko ntabwo turabasase ahubwo ibiturimo ntabwo bitwemerera guceceka ntabwo bitwemerera guceceka bona sifyu amen ubona sirimbaga rero numva gutuntu tuzamuka maguru yanjye yego tukafata twafata tukandikura yego nkabaza abanyamukwa ati birimo biruko biza turasenga turasenga umwaka ukimara kuzura yego Imana ibinkoze ku maso ikimara kumara kumasa nabwo ati mwana wanjye rero ngiye guhereza groupe uyobora yego iriya urimo urabona nehereye ku musozi washenye urenze gahwezi utwo tuntu se tukimara kuzamo nibwo hahise hazamo no gukorwa ku maso cyangwa bya bitarasa byari bitari byaza tuntu twa turatukura tuzamuka bari gusirimba tukafata tukarekura none mbanza no kuvuga ururimi indi mishya yego tugarukira no gatoya kuvuga iyo umuntu avuze mu ndimi ntabwo bivuze ngo arite kuhanura hari undi nabanje kuvuga zo kumpugura yego bona sifyu yego bona sifyu amen nkazivuga bakatiye ko nzahanura bakabibura ndavuga iki nacyo nabonye nacyo neretswe isaha yari turagira nkomeza kurindira imana nirinze kuvuga ngo imana iravuze itavuze nabyirinze cyane n'abanyamwuka bari bahari kwa dusengana byo bitandukanye wati ikintu dukundura umusore ajya mu mwuka ariko yirinze kuvuga imana itaragite isaha itaragira bwana sifyu amen Imana ikayi n'umuntu atandukanye njyana n'abakozi yabatumira batumirwa tukajyana uko bari bametse yego
ariko urugendo we mana we ntabwo rworoshye yego ubwo kuvugihamagarwa imana se gw'abantu baguheka bakagutwara kuko wari uvuye hano kure kubyo gusubira byari abo bantu nawe imana yabamereye mu rusengero vati ndamubashinze uyu mwana naramuka arimbutse ubugingo bwanyu muzobazwa imana ibivugira hagati ikoresha mu pasteli n'utwaje gusengera yego kuvubwo baraguheka barampeka guheka rero muri mirwumvikana bwo n'urumwe rw'umwuka guheka ni ugufata umuntu cyakira gakiza ukamufata rwose ukamujyana gusenga mukayimusomana ijambo ry'Imana ahantu hose kugira ngo bakurere yego ngo bandire mu buryo bwo guheka baragumeza barampeka umunsi umwe natangiye kumva guhatwa habanje guhatwa kuvuga yego bona sifiwe ibyo byabasenga barabizi yego Ngavuga ngo batimana ni ntangira kuvuga uzamereze kugwanurira abakomiye. Yego. Apana bari hasi. Kandi babakoze imana. Yego. Ndego zamya ko nabanje guhatwa. Navuga ibyo mvuze ati aho ni amakuru. Yego. Kandi gatanya kubya ibyimana abwiye kera n'ibyo natangiragaho. Ni gutya na gutya na gutya. Ku musozi wa hariya Musanze. Yego. None hanuriye bwa mbere. Musanze. Ntabwo nzibagirwa. Ari wagiye se gukora iki Musanze? I Musanze nagiye yo hari umukozi w'Imana bita Inusa. Yego. Imana izamuriza umugisha nawe. Yego. Nawe ari umukozi w'Imana twamenye ni usize bamutumiye to tubaye inshuti. Abonye bon sayisenga aratangara. Yego. Nako bandi kuvuga mu ndimi ariko simanura. None amaze kuruha ko none shobaza ngo abasengere. Abana bamfukama imbere. Ntabwo ati reka nananiwe reka uyu ngo abasengere. Nirinze kuvuga Imana itavuze. Narabyirinze. Ndavuga oya. Njye ntabwo Imana nanyemera gusengera abantu. Kuko yabandiraga muri uyu mwuka akabara intuma zindiho. Yaje kusona mu nyuma. Yego. Ariko se ntacyo mbona ntabwo Imana amaburenganzira. Yego. Irabuguhaye. Ndavuga oya. Ndabyanze. Yego. Ntabise. Irabumaye ntacyo mbona. Ntabwo ne gutoka kumvuga. Yego. Bona sifiwe. Amen. Bona sifiwe. Amen. Ubwo nagiye gukora ikibazo nkora bivuze ubutaha. Naje kuvugana nawe. Arimo arantumira muri groupe. Yego. Ndabati ngiyewe ngiye kuza ngariko icyifuzo cyanjye. Ndashaka none no gutangira kubona ibyo ntaribaga ndetse no kumvishwa ry'Imana. Yego. Ngaho natangiye guhanurira mvuye iri hakurya. Yego. Ariko nagarutse mu kazi n'umuntu nakoraga mu kabari ntangirira ku ndaya zakoraga mu ngaho. Yego. Mwana bwati wowe. Bona sifiwe. Amen. Bona sifiwe. Amen. Subira muri kurari. Yego. Eh? Habonye abantu ibonse. Uyimenye gute? Subira mu murimo muri kurari. Oya banze mvugire ikintu byaje bwa mbere. Ni costive. Nicyo gese byaje? Nicyo gye byaje kayonza. Ikayonza? Gukorwa ku maso none ukajya ureba ibintu naho byatangiriye. Umusanze. Urumva ubwo nagiye Musanze ngikora n'ubundi he? Ikayonza. Ikayonza. Muri hotel n'ubundi. Hanyuma urumva nagarutse naragiye mu gihe cya shift cyo kuruhuka. Nagarutse nakurwa Imana yankoze ku maso. Yego. Ngaruka none ndimo ndahanda ndimo ndariva. Iwe inosara kunambitse ibiganza asa gusengeye cyangwa byaje muri gusenga bisanzwe. Yari umuhanuzi w'Imana umva arabati ngiye cyifuzo nzanye kuri uwo musozi. Yego. Ndifuza ko Imana inkora ku maso kugira ngo mbashe kuriya ko nimaze ikindi cyane. Yego. Mvuga mu ndimi mishya ariko ntacyo mbona ukabona ntabwo uri kurenga intambwe arambati uko ubivuze nikubere ibiryo niko iyo yavuze yego hanyuma nibwo navuye ntangiye ndimo ndariva yego ndimo numva rije ugeze kayonza rero ngeze nagarutse rero nagarutse ndi mushyashya yego mbwira indaya imwe turaganira ensanze hariya bandi bogare dutera na story yego tubyeza hagati birahinduka umva muko ikirere kimuka cyo kirafasha amen amen sura muri korari ko rwambere tubonanye muri korari uranze subira muri korari ntago Imana ikukubona ibingibi by'inzoga rikana nabyo garukira Imana wongere usirimo kuri Imana wongere kubona yego kandi kindi Imana yakurinze kurorwa urozwe n'indaya arangwasha nabirose sha ubivuza n'ukuri none siko mbona uri bonsa ndi bonsa ndi bonsa ariko n'ukunyina nahamagawe icyamutangaje n'uyu mubiri yego nibyo nayo mubiri n'abantu bungu byabatangaje bacyo dukurikiye abantu Imana ikimara kumpamagara nifite ubwoba kwizamvana kuri sport mu gutora ibyuma ariko turaza kubigeraho turaza kubi Costive Bonne Treve amen amen bona sifiwe amen ndambwa ati wowe garuka muri korari Imana yongere kubone ibingibi bivemo kuko nubigumamo urarimbuka yego muko bwese korera ararira ababoroga umusore nkawe ni gute wakorera Imana koko ndambwa tumva fite ubuzima nabanje kubamo mbere ko nza muri ubuzima kimwe ko nawe hari ubuzima wabanje kuba umugabo bwite
ubu ngubu urimo ntabwo mbuze ariko birasaba ko ubuvamo ubisaba ko uhindukira yego ukabanza ukanga ubuzima umaze imigihe kirekire yego wamara kubwanga ugahindukira yego kuko igihe utaruhanga imibereho umazemo iminsi ntushobora guhindukira yego ugomba kubwanga wamara kubwanga ugahindukira yego mubwira mubwira ibyo Imana arimaze kumbwira aramira okay ukundeba naze ndumuririmbye yego ukundeba nari umuhanuzi arezo nibindi yego data we nari umuhanuzi mvugira Imana ariko numusinzi bitabi anwa amatabe anwa buri kimwe cyose ubuzima bwe bwarapfuye yarangiritse na adresse agifite ama tukundeba mama ni pastire papa arabambira bose ati mu rugo ntacyo tubuze ariko narabananiwe nararaga ku musozi nsenga kugeza umunsi naje kongera gusubira inyuma arambira bati wimbira byihorere Imana yakunyirise kare ahubwo garuka mu murimo aratanga aravuga ati burya kuko cyari bihumbi bitarubarara yego ndamubwira ikindi giye nonge gusokira hano wari mu kabari turi kumwe n'ishuti tujye kurya inkoko mbona sifiwe amen nabwo birampata ibintu nabyo bizatwica hakumana ko nje n'isoto igira genda umubwire uri muri kontrol sinu umubwire ariko Imana ntumye kumurikira nyikundira ishobora kukunumaho yabanje kukwereka muzozi imbere kongeza kukubwira yego bona sifiwe yabanje kukwereka ndibuza kuza kuvuga nkomoza kubyo nubundi we none n'iby'Imana mwirize ibi ngibi ibimeza gutya na gutya yambwe ibyuvuze nibyo nanye muzozi nabi rose yego akazi nago zakagumama bona sifiwe amen Imana yagushaka ugomba gukorera Imana yego urimo hano ntabwo zindi ngo betubonanye ariko iyi mibereho urimo Imana igiye kwikuvanamo iragukeneye yego aho bose Imana gye nabaje batangara bitewe n'ukuntu bambonaga bogari mu bonsa ariko bagasigara batangaye ngaye ngo ukorero ariko nkomeza kuvuga Imana nkomeza kuvuga Imana ubwo amaso none asigaye acanye asigaye areba neza nsigaye ndeba mbona Imana ambwira sindamutse ngo he groupe wayishobora kuko nanyi numusozi ndavuga se groupe ari ira ubona ku musozi ndavuga groupe kujya ku umuyobozi wa groupe nta mugore mfite se burabyashokara ndavuga ndabyanga yego ariko Imana yo ntireba nk'abantu ntireba igihagararo nta nubwo itekereza nkatwe ubona sifiwe amen tacye mu minsi mike cyane gusa yava mutangiye muri barindwi turi bari ku musozi ngiye kubagura uyu musozi wose uzuzura abantu nakwezi kwashize barindwi ejo ikongera ira grupe wabonye dusenga buri wa kane yego iratwagura umusozi wuzura abantu muri Rusizi yego nani ndi mu bantu bafite abantu muri Rusizi bagize abantu besi cyane yego mbona sifiwe amen ikibazo ngo ino cyatangiye kuvukira ikese kandi iki kintu cyo cyarananangaje cyane numva n'abantu ngiye mu bancintege ariko nuko nembe ifite amakuru n'Imana ambwira ati mwana wangi rero uru rugendo utangiye nabagenze wo musengana ne gutya bimeze ariko ibanza kuba nafite amakuru kugishwa kuri Brazil nari kwa nasubira inyuma kuko nawo nari mvuye nanone ngiye yego abo twasenganaga abakozi b'Imana mwa bagomba kuba nabari bampetse bakitaye kubona ko Imana impaye groupe yego watangiye kwaguka batangiye kwaguka kandi bire barankundaga yego nyuma gato barankundaga yego ndi shuti yabo yego barandutse abo ntangira kumva n'amagambo atirekareka batangira kumvuga bana batambara imbaraga aho ugiye kumva nibindi havuzwe byinshi ariko ngomeza gutumbira Yesu yego amen amen ndasenga haciye iminsi yambwa ati noneho umwana wanje ngo waye impano yo gusengera abarwayi yego bwana sifiwe amen ahahaha abarwayi bazaga batundaga umurongo umurongo cyo gusengera abarwayi ni umbaraza nk'abasengera kandi kuva ngo wakize yego ntabyejo no kuva ngaho ikimenyetso cyo gukira wakibonye ariko turira tumusaraba yego bwana sifiwe Imana ishimwe turira tiki umusaraba turira tumusaraba bwana sifiwe wiratera te kwamenya imana bwana sifiwe amen turasenga mu minsi mike rero nibwo nese ninjira mu muhanda yego nabwo nene ku musozi nsenga nanyiri mu butayu imana yageje inyambika mba nyishimije imana himbaza imana mvuze ko imana yanyambitse nuko ari ubuzima nabanje kubamo ntambara neza ya kwenza kuba narabe mu buzima no ntambara neza ntabwo urubanga imana ishimwe kwa nyambitse hoye nene kumva ko ari ibisanzwe yego bwana sifiwe bwana sifiwe waranje nyina mu kano k'ubutayu ko kubura icyo kwambara yabanjira nkuba amatuza aragabanuka ariko nibyo abacane ubona aragabanutse nubwo muragurutse ubuso gutse nanganaga nari munini cyane cyamaye nka data ye nari munini cyane yego ariko kuzamuka umusozi nyanga imana inkuri ku maso mbashe kureba bwana sifiwe amen nyanga imana ihwezesha amaso ajye mu mutima mbashe kureba yego
no kwiriza ubusa yego naje bituma mbasha kugenda usubira inyuma yego amen amen ariko uyu mubiri nawe urebagurike uyu mubiri urebagurike Yesu arambiye ngo nawe nivuga butumwa uyu mubiri yagarugurike kuvuga ngo amen gusa bari hano cyane naje ku mupaka wa Gisenyi yego imana intumyeyo urabona hariye yego navuze imana polisi hari imvuga imana aba navuze imana bari no kunkurugurike ati shaye bonsa sha Amen. Abasore baravuga ati uyu mutipe nitwe bwe yazi. None mwanze kumva dore murebe. Kare kuri Brussels hari igisenya abara batipe amaboga. Ni murebe mugenzi wanyu. Baje kuri ubuzima. Bona sifiwe. Nkomeza kuvuga imana. Abantu ubwo baraje nta munyama magara. Bo baraza barapfuka mati mbere yo kugenda dusengere. Mbono murongo baye mwishye cyane. Yego. Ndavuga okay. Ndabasengera ko nabanje kwatuza. Yego. Mbona sifiwe. Amen. Mbona sifiwe. Nabanje kubatuza. Nitengo turi mu muhanda kugira ngo nonyene mbohoze ubugingo bwabo. Ubuzima bwabo. Satani namaze kunyanyagiza. Ndabagarusa mu izina rya Yesu. Maze kubasengera ndataha. Mbaraza uzagaruka rya gahunda ni y'Imana. Ndabasezera. Mbona sifiwe. Amen. Mbaza no guca ku mazi. Nubwa mbere nari nageze Gisenyi numva namaje mwivuga butumwa turi fotoza turataha. Yego. Isoko rya Rusizi yo narigiyemo nambere ugabiri. Wambere ugabiri. Ngira ngo mugenzi ako mugenzi twarana huye ndi mu soko hejo. Icyo giye twari kumwe. Aho. Narakubonye nange. Turavuga ibihari. Rugabire. Ni isoko rugabire. Mana we y'Imana we. Izikurinda mana we. Izikurinda. Kwisaha yoyo. Izikurinda. Kwisaha yayo iratabara. Mana we. Amen. Amen. Tugira ifaka to yakuri ndabana tugeze mu kazu. Bona sifiwe. Amen. Angera gira ifaka to. Ni soko rya Rusizo ninjemo. Nambere ugabire nakajojingi kumukara. Uburumva Imana yarafunze umuryango kugira ngo ibaze kwanza inkomeze nzabone nico nzabwira abandi. Bona sifiwe. Amen. Ntangira kuri gara uhabona ara Rusizi mvuga Imana. Nari mfite ubutumwa bukomeye cyane bwo kwihanisha abantu. Yego bave mu mwijima. Sasa dore kibazo cyangwa cyabiriye. Uyu musore umugina kuremye ibyaha nangirikiyemo niwe umugina atangiriyemo mvuga Imana. Yego. Mwana sifiwe. Amen. Mwana sifiwe. Amen. Umugina yizo gute? Watangiriyemo. Nari muri umugi nangiritsemo nasambanijemo abana. Yego. Niwe nabanjije mvuga Imana. Yego. Abakobwa twabikora ati nibishoboka. Atesaga ati ganza. Ganza. Eh. Ganza kijugo gute? Hakundi muvuga makuru ko nsenga ku misozi nzamuka nsenga ariko muhandaho naringiye mu karubanda ndamanuka ndamanuka mu isheni ndega kucapa manuka mu hepfo manuka yego video zarafashwe video yego ngerepfo ko byari bikomeye polisi patrouille barabasirikare yego hari kumugoroba mu masaha masakome arabone naniriye ku musozi witeka ni musenga rubundi yego bona sifiwe mu gihe cyo gutaya imana nabwato ya ufatiraho yende uvuga imana komeza mu munsi yego yai komeza hepfo mvuga imana ndayivuga abantu baranshagarara baruzura yego hari mu gapfuka munwa patrouille biraje ibaramfasha dukomeza imbere uravuga imana ibihe turi murabiza turagenda namba ati ntongere kuvuga turimo turagenda nongera kumva kandi biturutse mu maguru kandi birazamutse birazamutse nuye ndatora navuga ntubeshye navuga ati yangu bisurushye naravuze nti yankozeho gusa navuga ndimo ndagenda anjanyaho bajyanaga abantu bafataga abanyamaraso bashize n'abarinze kumabwiriza yagapfukamunwa aba bagabo bashize niho hano niho yanganya ndavuga imana narekeye kuvuga amagezi arangije arancomeka uyu mugabo mu mufungi mu muhani yavuze arabivuga byose anshirishamo ngarutse mu mubiri sasa rero bona sifiwe amen bona sifiwe amen ngarutse ku isara ndavuga ati imana ibi ni byo abarokore mu rwo bambwiye abarokore baranyikishije ni bafunze gihagarare gusa aravuga amaze kumvuga aragenda abayobozi bari barimo aho ngaho bo mu gace k'iwacu nabo bari banze nk'umustari batangiye kumbaza ibintu binyuranye n'ibyo yaje nshinze bambaje wakijijwe ryari wowe na Yesu gute bora sifiwe ntangira kubabwira kuko ubwami bw'Imana buri hose mu bajenerali burimo twavuze ubutaha hose burahari nibugari ndababwira ko harimo mu rukoro usenga umuyobozi mwatoke
none se kwaje kuvuga imana mu bihe turi ko ubizi biragoye rwose nyakubaho ariko nanyi ntabwo ari ngiwe nari ndi musenga imana imereza message nubwo buryo namarutsemo ariko mumbabarije niba nawe usenga n'ukuri pe nk'uko urabizi nawe urabizi ko ntabwo ari ngiwe nta nagahunda nari mfite nuko byangendekeye okay sawa mu mukure nani ya Paulo mu murekure agende ntara 35 namaze bangaho yego deka ngere mu rugoro sasa tugashima gatoya mukozi bana mbati imijyango za kwanga amamagaza akinkunda nabashyanye bari bakinkunda bona sifiwe kundeba mfite abashiki banje bameze bakire cyane ntabwo nduko mu muryango ukenye ariko mana yarafunze bona sifiwe mara batinza kwa gaciro mu gihugu ndetse no mu rugo nzakugira umukuru muryango nta mashuri mfite bona sifiwe no azuzajya umvugira mwana wanje ndavuga ibintu bishoboka bona sifiwe ariko imana abantu babanye nayo bona sifiwe ntabwo imana igibeshye imana ivuga ikintu izina za kizakora nishaka kuvuga ikintu izina imana itazagikora bona sifiwe ntabwo igibeshye no twarayibonye nyamavu twanayiziritseho yego twayibonye ikora imirimo ikora ibyananiranye twayibonye ihindura yego bona sifiwe amen ngeze mu rugo rusasa amakuru meri ya musanze yantanze kugira mu rugo yuko bagutwaye yuko abantu wandi gute uri kubwiriza ndi kuvuga imana rose nandi kwiba oje ngeze mu rugo ati mwana wanje nure rupfupfuye koko urasaze umushicho wanyene nkura mugezeho ati mwana niko apfuye nabye nabwo bishimye ko mvuye mu mwijima aho kwera ko narenze ku mategeko y'abadivantiste umunsi wa karindwi nayo bye yego nishe isabato bona sifiwe yego ariko ngaho nari ngisenga none iki nari ngira mu badive nari ntaravayo yego mu badive naho hari ubujye naho navuyemo ntabwo nese konzo mu gutangira isabato mu badive najyaga mbajyamo ngatangira isabato yego pastor yakwigisha utuntu twazamuka twazamuka indi mwe nkazivugira mu sinebe ne contraire uyu mwuka nawo rero nuko kwimana cyakoze ibintu by'umwuka ntago bihishwa no ntago wakwishira nta muntu wamvanye mu badifi reka mvuko byagenze pastor yakwigisha bikongera nkazivugiramo hasi ngabantu batakumva wa gatanu wa mbere wa kabiri pastor yigisha rimwe narazivuze wari wicaye imbere yanjye yumva mvuze nani indimi uvuze ibiki ndavuga ntabyo noneho umunsi umwe birongera ndavuga mana hari iyo nza guturukiramo bagusora nabi cyane urumva ndagiye nubwo buryo navuye mu badivantiste mu munsi wa karindwi njya gusara n'abandi ariko ntabwo turi abasazi bona sifiwe batayumva kuko uyu musore yakijijwe nahamagaye nka Paul hari umunsi umwe nagiye gusengera imana ati mwana wanjye nagombaga nka Paul kuko irambwira ati hari igihe abantu bajya bakwibazaho kuko yakijijwe koko kuko biratangaje kubona bimeze gutya umusore w'umusore yakijijwe Paul akimara kwizwa nawe niko byagenze uriya mutipe yakijijwe cyangwa se arimo ariyo kugira ngo aze kutwica amen hari buta Barnaba n'uwagiye ngo ubushakashatsi buvuga ko Barnaba bari bariganye ngo n'uwagiye umusapoti nkavuga ati Paul ndamuzi yakijijwe n'uwagiye umudefanta ati ibyo arimo aba birimo bona sifiwe imana ntabwo ati naguhamagaye nk'uriya mugabo ariko ndi kumwe nawe amen mvuga imana nyivuga neza ubwo buryo nasohotse mu badivantisite w'umunsi wa karindwi nkomeza ndasenga haciyemo iminsi nibwo yantumye mu isoko hano rya Nyabugogo nawe naje kuhavugira imana mpavugira imana ariko nyimara kuhajya nageze saa kumi n'imwe numva naje naniwe ariko hano Kigali n'abantu bari Rusizi batandukanye n'abantu bari Rusizi hano Kigali hari abantu benshi cyane kuko narageze njyamo n'ubwoba muri covid imana yankurishije mu bikomeye muri covid uzi ko hari abantu imana yajyaga yohereza bakanga kujyayo babakoze imana bati oya bakajurira no ijwi iyo ryanzagaho ntabwo nazuyazaga ako kanya n'umuntu imana inkundira byo birimo yimbwiye ati genda ndagenda ndagenda kandi natangiye kuvuga mbameze nk'imashini ubona sifiwe ubona ko ndi munini ariko mu mwuka biroroha haba ziriya videwo ziriya mutipe ko asimbuka cyane mu mwuka biroroha ubona sifiwe ndazamuka mvuga imana nyivuga neza ndayivuga ngo utana n'umupolisi w'amanyenyeri arampagarika bityo byabona ibyiza waturutse i Rusizi ufite umudamu nta mudamu ufite
anyakiranga muntu ndayimwirika areba ndabona ukiri no mwana turundise kuje kuvuga ubutumwa mubi ndabaga ati ndabize kuri nimbo nk'ibi ngibi ariko uri by'Imana ntumye umbigenze gute mwana sifiwe amen ikigimana kene iki abasirikare yego tugarutse kubyana vugagaho mwana sifiwe iki ni abasirikare amen amusirikare n'urugwana agahindura amen mvuga Imana neza ndenga umuhanda njye hamwe isoko rya maroto mwe ryimukiye uraribona naryo ndegeramo ndavuga mvuga Imana bukenge igikondo njya mu isoko rya Nyamirambo hose narazengurutse nasenga ndasezera ndataha ngeze rusize ngo Imana narakubonye kandi aguhembye Imana ivugana nanjye tumu turasenga ngaye nguko nubwo buryo no mufatiye aho ngaho mafatiye aho ngaho yego nguye rero ganza mwamwumvishije ubu uyu munsi none no musirikare wa Yesu kandi ukorera Imana anasa neza kabisa umurebye rwose ubona ko Imana yamugirira neza hanyuma ganza groupe uko yitangiye wabitubwiye uyu munsi none mugize muri bangahe ira groupe zikugeze kwaguka yakagira mu afi mu bantu 300 na kata bakaramba washinze urusengero ndavuga ko mwabanyamubiri mwe ntabwo ngiye uhamagaye nzo kubona iri hamagaye nagashinze urusengero nko bivuga ariko umugabo twakurikiye bizana abape ufite isezerano ryo kuzaba pasiteri karatari n'urusize hano muri Kigali bona sefiu ariko Imana ikora ku isaha none aka kamwanya ndi umuyobozi wa groupe nango ni pasiteri bona sefiu amen kandi iki ntabwo ndagira ntabwo wa pasiteri namugore ibyo bizaba ku isaha y'Imana nk'ibyo ngushinga urusengero mundeki hanyuma iyigeze kujya kuri 300 yaje kugabanywa kubera iki ari gihe kimwe bigeze kudufata byari bikabije muri covid baza kudufata turimo turasenga muri benshi cyane turi benshi cyane bona sefiu amen baratujyana icyo gihe tuvuga Imana ko nabwo ntabwo twatinzemo imodoka niyo yaje kumfata yivatire bona sefiu Imana ambwira ati uzasohokamo kandi umeze neza nasohotse amafaranga bayishyuye no mu ivatire iranjyana ngera mu rugo kora kuvuga Imana neza noneho ashima iminsi ubwo abantu batinye gutangira kuza ku musozi bari bagufunze ahantu abandi barasengeraga batakamba bona sefiu umuyobozi wabo barasenga ariko ntabwo namaze iminsi ndetse ko Imana yese kumfunguza mvayo yego kandi nta mafaranga ntanze kandi nta na moto ntize arimo dukaje kumfata kubutwara kubera iki Imana kubera amen amen hanyuma tugenge turasenga mundi baragaruka yego ariko ubu ngubu abahari ntabwo bangana nka ubucegeye ariko none ni menshi cyane ariko ni benshi nibo warabonye video nimo ndi ku musozi nimo nabwiriza hanizo bajya bashyira ku Instagram bona sefiu yego Ni benshi. Amen. None se iri muvango riri yatsinda ryitwa gute? Iriya groupe yitwa Intumwa. Intumwa. Eh. Intumwa izashogora. Niko yitwira groupe. Yego. Mbona sifu. Amen. Harimo ba Yohana. Barimo. Yego. Yohana ni unyungirije. Umwegeze gukoresha interview. Yego. Uriya mwana muto. Ya mwana muto cyane. Ana munyamwuka. Urafite impano zikomeye cyane rwo bana meze nk'agasaza ura mwana burya. Eh. Yakubwiye urupfu isandugu na tatu umara bataragushingura. Afite impano zikomeye. Kuko uriya mwana Imana yamuvanye ku inka ndavamo. Eh. Yego. Imana iraduhuza batumwe muzakora umurimo. Yo ndahari nta kibazo. Aba ari hari. Yo naje Kigali uru ngundo ari mu murimo. Bona sefiu. Amen. Hamwe nabandi bandi. Yego. Uwo nuba uri mu mwanya. Yego. Yo ntarimo. Yo ndahari. Eh. Yego. Ubona byo bankumbuye ko no misi ndi hano muri Kigali iyo bankumbuye barambwira ati abantu baragukeneye manuka ariko umunsi umwe ndarayo nkongera nkagaruka none se iri yatsinda ingana kuri ya ryitwa intumwa zidacogora musengera hagana he dusengera ku musozi bita Karumeri hagana hese uri Nyafi na murya se? Oh muri murya wabarenza rusize. Uri kumana kujya zano za Bugarama. Hariya umusozi uri umucezo ku cyapa. Uzamutse kadashya ahantu bita Imunyagatare. Yego. Uri muri uzamuka uca ku mazi harabasenga amazi amanuka harabasengera mu mazi. Yego. Ariko twe turi hejuru mu mpinga hejuru ku musozi. Yego. Eh hanyuma hejuru ku mazi harakera kazamuka kajya hejuru. Kajya ku musozi. Yego. Twe tuba turi hejuru. Yego. Eh bahita hejuru. Ko nabonye abarimo ni hemba. Ihema? Ya wari ihema. Imana aduha ihema bitewe nuko hari aba mama baza bafite abana. Yego. Tugiye rero Imana avuga ati ngiye kohereza ihema. Bazagira uti abana batazajya bagira ikibazo. Ngiye mwikinga izuba. Mwikinga iki? Yego. Cyane cyane ntabwo ni imvura nyirizina. Yego. Kuko mu butayu nakiza mu butayu ni imvura iragusanga. Izuba rikagusanga. Twe turi abayumbe turi abasirikare. Ariko aba babaje batugana. Bafite abana. Baje gusenga. Bo babakeneye iki? Kugamisha mu gihe imvura yaje. Yego. Nuko burya Imana aduha ihema.
ihema ihema yego ubwo iyo muwavuye murarizinga turarizinga ni ngomira hari tubagakata yego eh none se abarimo nabandi bakoze ibimana bahanuza abantu bafite imbaraga nyinshi cyangwa niwe wenyine nuriya muhungu usore wawe oya ntabwo ari ngenyine eh bona sifiwe amen bona sifiwe amen ubwami bw'Imana eh twavuze ngo buri hose yego ntabwo muhanuza ari muri iki gihugu no abimana akoze ku maso ni benshi bona sifiwe ntabwo waza kubeshya abantu nibishoboka kuko abanyamuka bo ni benshi amen umusozi kandi urazwe n'usengera abantu siyo ko Imana yaduye groupe nda yagutse kuri uwo musozi ariko umusozi urazwe usengera abantu bona sifiwe abanyamuka baraza badusuye no muri groupe yose mvuze uyo Yohana gusa harimo nabandi babakobwa bashiki bacu harimo nabagiye babonera Imana aho ngaho banabata hangaha niho muzaho muri nzabakora ku maso bamara no kuzibona bakanagenda abone banagarukiye akaza abandi nabo bakarererwa ngaho bakagenda yego ya numva ko Imana yakugize umuntu harabaje bavana impano ari muri gupyanje bakagenda ari Yesu wazibahaye ntabwo ari ngiye bona sifiwe turira tumusaraba Imana ishimwe amen amen mutangira sangaye kugeza sangaye dutangira saa 3 saa 3 twageza nimugoroba nka ryari subu saa 10 saa 10 saa 11 mbandi gusezana bagataha yego ubwo n'ubangu umuntu aza yirije asenga ta bo ushora kuza yirije bitewe n'ibyo uri gusengera eh ariko ntago bivuze ngo ngo nitegeko yego eh ushora kuza yirije bitewe n'ibyo uri gusengera ntabwo ari itegeko yego eh hari kibazo abantu benshi bibajije wenda turi buze kubisoma ibibazo abantu benshi bagiye bakwibazaho ariko ni kimwe mu byo bibajije cyangwa kwita utubwira iyo mwagiye gusengera hariya mugeze mu gihe cyo kwatura no kurondorwa bizwa hari abantu bajya binangira imitima ugasanga abantu barashaka gusenga ni byaha eh abimeze bite ako na urumyumbe eh uranyishwe nibaje uyihangane mama ni yangane amen amen yangane aje nibagirwa yego yihangane pe hari gihe nibagirwa urumva manageze mu kintu mu kirere cyagatatu washizemo ibaraga bya bona sifiwe iyo Imana ikweretse nk'umuntu gutyo ukabona ntashaka kwihana ubyitwara mute ahubwo niyo nahageze Yohana wundi unyungirije yo ahamage amazina abantu bavuga ati wakoze kino na kino muzana imbere baraza bagapfukama ahubwo mukwinangira imitima nko kubivuze binangira imitima rero iyo mu gihe cyo kwihanisha abantu umuyobozi wacu yaje nahaguruke ahita kupa uningiye uza kwirute ngo bavane ibyo kintu kuko none umwijima ukirimo bataravanamo birabyaha itorero barimo umwijima ntasengesho nazamura ahubwo nabasezerera bakagenda sinshobora ibyo barabizi iwanjye abasengera mu byumba hose barabizi iwanjye iyo utavanye muragenda dusengera nabake beza batatu twasenga Imana ikatwishimira ariko kuba gusa mufite imitima ikeye yego bona sifiwe bona sifiwe abaza kutunamura ntabwo nkeneye yego kwihana ni inyungu z'umuntu yego amen amen bavanamo babivanamo neza udashaka kubivanamo afata inzira akagenda none kumeza nk'umuntu ugira ifoye rya tare ngira umwuka w'ifoye bwawe wabibonye none se ntuzabica niko ngira umwuka w'ifoye ariko ntabwo ngira amahane ntabwo ujye uterura ngo ujugunye ntabwo ngira ngo ujugunye nanjye numva nyine byaje ntabwo ya numva byaje yego hari abantu gusa hari abantu ugiye amahane n'abana kubana rwana ifoye ryabafashe ararwana ngiye bitoro ko mbona ko mfite imbaraga nyinshi ngerageza kugira ibyo kugira ko buryo ni kontoramo gakeye ariko muka ifu nenda ufite undimo yego muvane mu muranduje duhamagara Imana Imana twishimire ikirere tukibohoze mu izina rya Yesu tuvane mu mwijima bavanamo bavanamo ntago bangora bavanamo uwanze utavanamo dore inzira ngira hariye soka igendere bari bakaboko babatatanyica Icyo gero umuka bahari wabati ibi ngibi turanabafasha kuko hari umuntu yihana agashaka gusimbuka ariko Imana ibaradukoze urabeshye ntana gwabeshye Imana vanamo nabira bindi bivanimo akarandura ugasanga uramufasha ariko umufashije cyangwa se akaba urwaje aje gupima bona sifiwe ubona tukamubona kuko iyo waraye ku musozi w'iteka amena urumva ngo mwema mwarayeyo ari ura ku musozi uri musaba imbaraga igitondo ryejo ngo atsaje umuntu uzakunyura mu maso ayo maso y'umwuka bakenewe ngo Imana ikore ku maso yanu urusho kureba nuko bimeze kuko hari abaza baje gupima Imana ikurimo nabaza baje kureba gusa ese kuba musore afite Imana babanyamwuka bamara kubibona shabye twumvisha bamuvugaho ntabwo ari byo nuko bakagenda bakomirwa yego kuri ya musozi mumaze iragurupe mu Imana gihe kingana gute iragurupe yatangiye muri corona
corona ubwo ni nk'imyaka nk'itatu gutyo mu mezi nk'itatu gutyo dukora yego buriya se nibiki bikomeye imana imaze kwakorera kura musozi imana kijwe yakije indwara zigiye zitandukanye harabo nagiye nsengera badafite adresse bati mwebwe abantu bataravuka bwa kabiri bakaza bagapfukama bakanashaka kumba batiza ndavuga oya ni mujye mu matoro abegereje mugende bababatize amen bitewe n'ijambo nabagamaze kwigishaho bakagenda bakajya kubatizwa amen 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 ngenguko ni naho imana yaje kwitira nubundi docteur Samuel ni imana yite docteur Samson awe yamaze kumereza impano yego yo gusengera iki abarwayi abarwayi ubwo naba nabafite ibazo byo kutabyara abagiye bafite ibazo nk'ibyo ngibyo kutabyara abarwayi abarwayi diabete abarwayi kanseri abarwayi imivuduko ya afite ibibazo abarwayi amaso barazaga imbere gutya akoraho nka gusengera ukatawakizuze neza umunsi imana yigeze gukoresha ukumva nawe wongiye gutinya imana mu buryo budasanzwe ukumva utangara imana cyane nigiye byarimeze bite icyo imana hanga urusengero cyane ubwoba numva ndatangaye nanjye ngarutse umubiri n'umuntu n'abantu nagiye gusengera ukataho bakira umwanya bitagombye urusengero umuntu agakira ashize iminsi bitagombye ngo ashize iminsi nkabona arakize kandi ngavuga uravanga ukize mukundi kwizera kuje kundimo uratazi ikintu bibi nge shituka navuze uravanga ukize yaba yarenze ibintu aje akaguruka atameze neza akavanga arimo aragenda n'abanyuma bagatangara nibyo imana yagiye nkoresha nkamara ko nagaruka nanjye mu nkabona gatangaje kandi nabampetse ugasanga ntabwo barimo imana ntabakoresha ibyo ngibyo bona sifio yego numva ratanga reka tugaruke kuri aba bantu baguhetse rero kimara kwakira agakiza byaje kugenda gute abantu bametse bo barankomerekeje pe ari nasa bonza na telefone nze kureba ibibazo abantu bambwiye nzakubaza yego so barakubajije barambwiye ati ngomba kuzakubaza mfite liste y'ibibazo bambwiye ngomba kuzakubaza no bona sifi amen bona sifi amen abametse baransuraga yego amen amen kimana asize mu kirakomeshe bona sifi amen ariko turabonye muka nabwo ntabwo basha kukimenya nagwa kimenya no yego babonaga iby'Imana inkoresha bo itigeze bakoresha yego bakahindukira bakavuga ko atari Imana ayo data we ikintu cyarankomerekeje cyane bona sifi we kwa kuno umuntu Imana mukoresha abantu bazi iby'Imana aho Imana yankuye bazo abanyabwanje bazo ubujyo naje ntabwo naje mvumburutse naje mu muhamagaro yego kuko ari ubuzima nabanje kuba mbere ko mba muri ubuzima kuko undi muntu wese yakijwe nabanje kuba mu buzima bwe bwite bwihariye yego amen amen uko bambona uyu munsi abantu mfite ihishijwe riva muri Kristo Yesu ntabwo ariko nahozi yego hari ubundi buzima nabanje kuba mu bwanje bwite yego mbere ko za muri ubuzima nibwo kanya ikintu cyarambabaje nankomeretsa cyane yewe bazi uko wahamagawe bazi uko inzira zose wanyuzemo bazi uko nashe bazi vuga butumwa ryanje yego ariko harabaza iyo cyose uri mu muhamagaro ufite iby'Imana ikugejejeho harabaza baje kubisenya abo ngabo ntago bazigira babura cyo nicyo namaze kubona bona sifiwe bona sifiwe harimo nabandi bitira abakozi z'Imana inzererizo mu butayu izo nzo zirahari nagiye nzibona ariko nkomeza inzira y'umusaraba bona bungwe nimara kuvuga amagambo ngo ni byikuzimu byo nagize gikomeye cyane ngeze mu naranarize pe cyo ko umuntu amaranarize yamukozeho nyamugenzeho gufite imbaraga zivikuze yamugenzeho yaje muri groupe ta konsembaze yari umama nako zibagirwa kandi urebe n'amazi kumuhanurira namusengiye pfu kumazi yego naho aradusengera yego ahubwo aza gusubira inyuma yumvishije bambwiye amakuru y'Imana iby'Imana inkoresha bikomeye ari ku musozi ah tiburya ajya konsepsiyo yawe mana vata za pfu kama gusembabaze yaje muri groupe asaba imbabazi eh umumama ndabati ndakubabariye kare ikimenyetso ukimara kumpangara ujye kunsebya impano wari ufite uko warebaga nta siko warukiye bati nuko urimo ibyo pe baranagumanyisha yego dore ukuntu sigomeza ndakubara ati mbabara unsengere ndakubara nta unsengera igende nakubariye mbabarira abye basa barankura bamurafata musengere basa ndamusengera ndamubabarira yego kuko natwe imana itwa yatubabariye nta kiguzi yego ndamubabarira nkomeza umurimo yego wose mwongeye kujya mukorana umurimo ntibyarangiye naramubabariye ko ntabwo nanze ko
yaza muri group yaza azo gusenga gakiga cyakongera kagenda ko nayi abantu nabonye ngo ndakwimenyereza abahanuzi cyane bitewe n'uburyo namaze kukubona mu mwuka yego bura nabantu bishuti yange nabana imana yamaze gutera yamaze gutegura abakozi b'Imana yego ikabategura ho bati izi nshuti nizo umugisha aba nabo umugisha nabanga abandi bo nguhaye ntago ariko bose bishuti nabo yego yeye shona ko tukabishuti ariko imana ikambwa ati uriya no uriya mwirinde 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 rakabisa kugira ngo atazagira wenda ibyo akwinjizamo cyangwa se indi myuka kuzanira cyane ko hari nabahanuzi usanga bafite indi myuka yabo yabarangi cyangwa se n'indi myuka umuntu akabyitanya yuko ari gukora imana nyamara atari gukorera imana atari gukorera imana yego hanyuma rero tugiye mu bibazo ntabwo ndi mukubaza byinshi wende byinshi wagiye unanabisubiza ahubwo tujye kuganiraho gatoya cyane ku bibazo bagiye bavuga kuti utubarize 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 icya mbere umuntu yambwiye ngo ngo uzamushimire ko yajijutse ati kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha ni kukujuka icyo ni cyambere icya kabiri bambwiye barambwiye ngo ngo uyu aya ngo yare matera brak ngo ino zanterura satana akamurenza urugo no bamuye ngo yamunega hanyuma barambwiye ngo turanezere yuko yamenye imana imbaraga n'umwuka yarabiganze kuri uwo ntazacogore yahisemo neza uwo muntu imana imuhereza umugisha yego hanyuma ayambajije ngo ese gukora umubiri hari ubwo ari icyaha ese ni gute akora umubiri agakomeza akanakorera n'Imana ese ibi bintu Imana ntiyabifata nk'ubwibone uzamutubarize ni gute atwara umurimo w'Imana akanabihuza no kuba yakwita ku mubiri we nyine akakomeza akabiboga ari nk'uko turimo turabibona yitwa Esther Nkunda niko yambwiye ubu ni Esther Nkunda yarambwiye ngo nkubaze guterura no kuba mu Mana gusenga gukorera Imana ubihuza gute ko abantu benshi batabyumva iyo usanga umuntu ahamagaye mu buryo bumwe ibyo yari arimo ahitabireka reka tugire tuvuga gatoya aho hantu ubona sifiwe amen icyo cyose ngira ngo nabantu benshi barakibaza ubona sifiwe amen ubwo butatwaganiraga no wambwiye ngo mu bapasteri arimo abakina basket cyane arimo ngo n'abakina ngo football ayenye na basket nawe ukina basket na urumano z'uwiteka kuko narakubonye mu buryo bwo mu mwuka mbona sifiwe utaneza ara wakozi b'Imana oya uyu n'umukozi w'Imana mujye mumufata neza cyane mbona sifiwe mbona sifiwe Imana ikimara kumpamagara nari ifite ubwoba ko izankura kuri sport yego Brazil nagize ubwoba sinkubeshe pe kuko ukomeza ndabikunda n'ubuta nabivuna nabivuze muri interview utaha ndabikunda cyane mbona sifiwe Imana arambwiye ati ntabwo ndi bukuvane kuri sport Niye bikwibwiriye ubwayo ahubwo noma iri gitara niyo ngiye kunanuka hari gihe yo nshaka gukora amasengesho cyangwa se nibyo ndimo nanuka gasubira inyuma Imana ikaba ati nanze kunanuka nongiye ngutehe inyama nani wo muri gym ugasa imbaraga zagabanutse ngiye kucyuma ngo zoga tucane ndagiye Imana ati nanze ko baguseka bagenzi bawe bitero kunungana kandi ubaruta ngo nkongera imbaraga zo guturura icyuma ndazikongere no kuri najayo cyuma ngakibyimba kongera kuzura yone mu byo gusenga gusa ndi ndimo ndasenga icyuma mbanyiretse iyo nagarutse nibwo njya muri sport kuko uyu mubiri ni impano Imana ambwira ati ni impano mwanditseho nyuma amagambo amagambo kandi mana guhamagara utarashyira atatu ufata uwiteka ruracyari no kwimanya ana no kwanditse yego mu buryo bwo mwuka ariko nagarwa umubiri handitse ngo uwiteka azi abe ubwo nawe rero uri kurufatira naho ngaho amen aho byabereye ku musozi uwiteka yarambwa ati kandi umubiri wawe nawo ubwawe nivuga butumwa uzajya ukora ivuga butumwa ivuga butumwa cyane igihagararo gusa cyonyine cyane none se subona kuna abantu banezerewe icyakabiri rero kiravuga ngo azadubumya bw'uko yakireye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe sibyo se umaze kutubwira umaze kubitubwira ngira ngo abantu basubijwe ndabibazaga icyo kibazo hanyuma ikindi kirabaza ngo umutubarize uti yahamagawe ate ikindi niki kimukomeza muri uru rugendo niki gikomeza muri uru rugendo ngo niki kigukomeza ugakomeza urugendo nusubiye nyuma cyane ko watubwiye ko usibye kutabiturangirije watubwiye yuko ngo inshuti n'abavandimwe bazakuvaho na mama wawe akakwanga niki kigukomeza gukomeza gukora imana kandi bamwe bagufata nk'umusazi cyangwa se mu gato se ku nshuti none
mama ganzo gihe nyimara kwivana mu badvantiste ne ntaramenye iki aho bizaturuka meri ajya kunyanga byaturutse ku bavuyemo yego igihe bisaza ibyo tajye kunzamukamo umwuka akavuga ati nazivugira indi mimusi ndi mu badvantiste ndavuga umusi naturitse hanga bazasora nabi yego sasa rero fushaka mahane ninde wivanya mu badvantiste ndavuga reka ngiye nisanga abo wasazi bange aho bari sasa rero meri ese kunyanga umva no byaturutse kuko mbavuyemo yego aho no tutari twabashije kuvuga neza. Merci merci. Ngaza mukarugo tutagushiramo. Merci. Mary ese ko atangira kunyanga. Mushiki wanyu ngira nawe uyibashye. Yego. Aracuruza no mucuruza ari. Bona si fiwe. Yego. Na waranyanga. Yego. Kuko ni ishiki sabato. Naho byaturutse. Yego this. Nibazaga aho bizaturuka mu rugo banyanga nuko nari maze kubavamo. Yego. Ni ishiki isabato. Yego. Hanyuma rero Rosine yambajije ngo niki kigukomeza muri uru rugendo ugakomera. Ariko ibi bintu biragoye. Biragoye hari ibintu byinshi nyine akagakiza hari byinshi bikubuza kandi. Akagakiza rero. Akagakiza twahawe twagahera ubuntu. Yego. Ariko gukurikira uno mugabo biragoye. Biragoye. Hari ibintu wiyima. Biragoye pe. Agacupa. Umukobwa umugore. Urumujyonwaga. Bona si fiwe. Amen. Birasaba kwibabaza kwanza. Kujya mu kigare cy'abasore bagenzi bawe. Ukakivamo bakana kwita Babiloni. Yego. Uve mu bajama. Urumva rabone ikindi kibazo? Yego. Bona si fiwe. Amen. Ariko ubu ngo abanyitaga basaza. Ndatama kuvuga ati uri umukozi w'Imana. Kuko ngiye rusizi ngiye nambaye neza cyane Imana iranyambikana ukameze neza hari difera. Yego. Kandi araho umunsi bwa tangaruka ngamuri kigare. Yego. Bona si fiwe. Amen. Bona si fiwe. Amen. Uva vaho umukozi w'Imana umanutse. Yego. Ibyo ngibyo rero ndabyiyima. Mbakare mbonu vana nabishaka. Yego. Amen. Yego. Ariko ibyari nyungu yanje nabihindiye igihombo bwo gukurikira Kristo. Kubwa Kristo. Kubwa Kristo. Niko Paul yavuze. Nibyo ngibyo naretse. Ariko narabikundaga. Narabikundaga kuko ibyaha byanjyoheraga. Ariko icyo gihe nanyiri mu mwijima. Yego. Aho namaze kumenya ukuri rero narajijutse. Najijutse. Kuko kuba witaga no ubwenge kuva mu gihe no kujijuka. Amen. Uyu munsi ifite address. Ariko mbere nta address nari ifite. Yego. Haleluya. Amen. Hey. Amen. Hanyuma rero. Uyu rero barabaza ngo ni iki nyine no kigukomeza muri uru rugendo. Kinkomeza muri uru rugendo. Ikinkomeza muri uru rugendo. Bona si fiwe. Amen. Bona si fiwe. Amen. Bona si fiwe. Amen. Imana. Amen. Amen. Iri mu ruhande rwanjye. Iri ruhande rwawe. Niyo inkomeza. Yego ukomeza. Yego. Kristo ni umpereza imbaraga. Niwe unkomeza. Ndata mbihuza n'ikibazo yese abaza ngo ni gute none ubasha gutsinda ibyaha byo mu busore bwawe. Urumva none ibyaha byari bikuzenguza utarakira agakiza ni nabyo bizengurutse urubyiruko rwo muri iki gihe muri iyi minsi ya none niki kikubashisha noneho ibi ngibi ibi byaha gutsinda ibi byaha ntabwo ari imbaraga zanjye ni ugusenga no kwegera Imana cyane niho mvana imbaraga zo kunesha ibi byaha kwegera Imana cyane ukegera Imana. Amen. Ugasenga naho twambara imbaraga kwiriza. Kwiriza ubusa. Ahangaha niho bavamo imbaraga no dukura imbaraga. Ndakumvishije. Hanyuma witwa Mukashaka Yvonne aramba yarambwiye ngo nzakubaze ngo ubirimo neza cyangwa no gutwika nk'abandi bose. Uko abandi bagiye batwika ariko nabagiye bora batwika nabo bona barabakomeza ibiganye ndime. Uburyo batwikamo nibyo ndimo biratandukanye. Bona se fiwe. Ndi mu mamagaro. Batwika uri ku musozi ya ku musozi. Ntago barabatwika basubiramo indime. Bona se fiwe. Amen. Ntago batwikira ku musozi uteka. Kandi uburyo najemo birazwi. Nabo bwa kunkurisha nani ikiganiro. Yego. Bagenzi twa uri mu isoko n'umuntu avuga Imana. Mukanumwe. Mukanumwe ndagukurura nka kumva ne. Eh uranyumva. Nta ubwo ikiganiro. Nta ya. Nakaro wa mpobera uvuga turu ndacyarimo. Niba waruzi ko navuye musimbize. Yo Imana iguhetse ku mugongo yiguhetse. Cyane. Eh ibiguhetse. Imana ishimwe. Yego. Hanyuma undarabaza ngo abakobwa bafite iyerekwa bakubona gute? Ubwo no mukobwa ufite iyerekwa. Iyerekwa. Ubwo ufite iyerekwa. Akarekana na y'umugabo se y'umugabo. Kariko. Yero kurya gute? Ntabwo usa ukantu kigeza kuzenguruka se k'umukobwa avuga ngo nitwa gutya na gutya ngo umusore ufite iyerekwa ngo naritambutse nta kibazo. Aka nakunze. Mu yandi magambo yarashatse kuvuga. Ese nka gukiriye mureke ngo gushyiriye mukumve.
Yesu zobrere. Ubwo ufite iyerekwa. Asante Yesu. Asante. Urumva icyo kibazo yabajije kamite na ngusobanura neza kugira ngo byumve. Yashatse kuvuga ngo umukobwa ugukunze, ukubonye akumva aragukunze. Yakwegera akabikubwira nta kibazo. Ko yagukunze. Ko yankunze? Eh, mukamwazibanira. Cyane ko kiri n'umusore. Eh, ndacyari umusore. Eh. Nyine yakwegera akabikubwira akakubwira ati wacyo tugakunda. Brazil ntaganzwa. Kamara bigo chance. Brazil. Eh. Ubunona. Ahantu ushobora kubona igihe nyinshi ndahaza. Nero niyo mpamvu ngomeza gusenga cyane. Icyangusha ndakizi ni kimwe n'umugore. Amen. Ariko ntibivuze ko no mu bunyobora harimo umwuka agaragaza ko barimo bankunze. Murasifiwe. Mu bunyobora kuko haraza ingeri nyinshi, haza abakongomani, akaza abanyakigali, ndetse no mu mama. Ariko no. No. Ntabigano baje gusenga n'abasengera bagataha n'abindi biganiro. Murasifiwe. Yego. Hari n'uwaza akabimbwira ati nagukunze. Ariko sinako uvuze ngo murusuzubye ngo aragukunze ngo ratumukunda. Yego. Eh. Yego ndategereje Imana yambyi umukunzi. Sinda namubona. Ntabwo ndahura nawe. Yego. Ariko none ntabwo azava mu ijuru. Njye nemere gukunda. Imana ikavuga ati niwe cyangwa se ntabwo ari we. Ya. Yego. Wo namukunda ko tugasenga Imana ariko yambyi ati ntabwo ari we mpita ko ndariko. Kuko Imana ireba mu mutima. Yego. Bwana se fiwe. Njye kizamura urugo rwiza umugore uzanyubaha kandi ubaha Imana. Yego. Ubwo rero ntabwo nanze kwitoranyiriza kwenza kwitoranyiza ni kuba byaranabaye yego yego hanyuma undi yavuze ngo uzamutubarize ikintu nyamukuru cyamuteye kumva yabo umukozi w'Imana kandi mu bigaragara amaso wamwibeshyaho ugira ngo ni ya ma bouncer se ntiwabisubije ibyo wabivuze ibyo wabivuzeho rwose kandi birumvikana hanyuma ikindi ahita avuga ngo utorajya kurega tuhari usasa yema bonsa mubona ikigarangana yo zina video zarayabonye basanga aho narinde ati nibishoboka sha umva uraduserukiye uraduserukiye ariko mbere uko bangaba bavuga ibingi bimana bati bora bonsa ubona bazakizwa bazaza bora sifwe barambira tumva no kuri pe uraduserukiye kandi mara rugomeze gufasha natwe tashaka kumera nkawe abo nabasinzi bari muri bwa buzima narindimo yego undi yambwiye ngo mukubareze ngo uzamombareze ngo nacyo wakora kugira ngo ni icyo ukora kugira ngo ayo matuza yawe agumeho ese nta zindi siporo wakora zikagabanya icyo gituza ikindi uzamubaze ese abantu bamufata gute reka subiza umugabo katoya Bwana sifiwe. Amen. Ngo ntacyo nakora siporo ntagabanye igituza. Ngo washatse ngo izindi siporo ukora ngo igice gituza cyakigabana. Ibi ngibi gutya meze ndabikunda. Ubona ko rumeze ni hejuru no hanini. Munda na mfite. Amen. Yego. Ndi kuri tayi meze neza. Yego. Amen. Ndi kuvuga Imana ntago bimbangamira indangirambuza gusa. Nta na dore nta. Nayo ni. Nayo. Yego hari aho abdomen. Ni abdomen. Yego. Ko nkora siporo zose. Yego. Ibi rero gutya meze ndabikunda n'Imana ubwawe ntigeze ibimbuza yarambwaga ati nta muntu uziye kubuza n'uzaza kukubwira kubikubwiriza yakuvangiriwe njyewe ni njye waguhamagaye yanyise Samson guma gutyo igihagararo cyanjye nivuga butumwa nicyo nshubije uwo mugabo yego hanyuma aravuga ngo ese abantu iyo bakubonye cyane cyane abakubonye bwa mbere ubona bagufata gute abantu bambonye bambonye ndiko ndimo ndavuga imana ibyanjye bikunda no kuba cyane ku musozo abantu bagatangara ugasanga baje no kwicara kugira ngo babashe kumva ibimvamo bitse na n'igihagararo babanje kubona ariko iyo bumvishije ibimvamo basigara batangara ati uyu musore koko imana amuvanyije nanone bakava banezerewe amen banashimira iki imana rero tutasenganye ntabwo babashe kumenya uwundi we no ahubwo basigara batangaye iyo bagarutse hehe yego yo bari mu bave mu mwuka cyaze bari mu byasere n'umunyamubiri nawe urumurambona aratangara cyane eh hanyuma bavuze ngo ubwami bw'Imana buri he hose no mu ba general bavuga Imana ngera ko ari mu bonsa gutyo ntabwo utangaje ntakiri ari umusirikare witwa Simon Kabera no muvugirizi w'igisirikare cyaho nabonye ajye kuvuga ni Imana afite imbunda mu muhanda ntabwo utangaje nta mikino tugomba gukorera Imana hanyuma undava ngo ngiye ntuye muri Canada ndashaka kumenya Imana yamuhaye agakiza yarateruye ibyuma cyangwa yagiye kubiterura yarakijijwe amaze ngo ese muhaye akazi ko kundinda
nkajya muhihemba miliyoni 5 yabyemera ariko akareka kubwiriza harabyishe birapfuye birapfuye yaratangiye neza ariko birapfuye ahisa byice no byapfuye byapfuye ako gena gakacira byapfuye miliyoni 5 ku kwezi umvira ijambo nkubwiye yaratangiye neza ariko arabyishe iki kibyishe se Imana ayishize hasi arashaka ko ngiye nzamuka ariko na Yesu mfite ntabwo byashoboka ubwo agiye kuba nkanuza nka Farao wabwiye Mose akamubwira ngo arashaka kurekura ubwoko bw'Imana bukagenda ariko ngo bagasiga abana babo kuko iyo mana ari gushira hasi yambiye kwizangiza no kubirengeje no mafaranga ngo arimo aravuga bo arasifiwe izami birengeje amafaranga Cedric wakishe yakishe Cedric yakishe hanyuma ngo cyangwa se ubwo ananutse byamushimisha cyangwa arashaka kuzakorera Imana paka akingana uko nguko nanutse nako byanshimisha kana kubye ko natangiye kononoka Imana ingati mwana wanje nongeye gutora inyama nguhaye n'izindi imbaraga zo gutora icyuma urumva ko icyo ni Imana Imana no bwayo kuki se ngirango ngute izindi inyama kuki yanga kononoka kuko nuko umubiri wari igikoresho cyacu ni igikoresho cyacu ndabyumvisha noneho hanyuma ikindi arabaje ngo uyu nguye yabaje ikibazo cy'amukiki nawe iki kibazo nako nagisoma hanyuma uzamubaze ngo ni umukozi w'Imana cyangwa ni umwana w'Imana ariko arimo nababwenge bw'isi bona sifiwe ndo umwana w'Imana urakoze umva ubwenge bw'isi we bwenge bw'isi aragusubije kandi ni ibintu byumvikana cyane hanyuma noneho ariko hano harimo ibibazo bifatika ne contrôle zamene fotiva ne kwagira twa dufite imana ni silence la vos près de oui et là où si vous mene trans amene fotri divin ne contrôle de prince de oui zamene fotra de oui zamene fotre de voix et ne tra y va ça tri mene fot de costi et niveau ne contrôle ikiri kibazo arabaza ngo arabaza ngo mu rugendo rw'agakiza ikintu wahuye nacyo kikaguca intege ni iki bona sifiwe amen ikintu cyanshi intege no umuntu wambye ko ntamana ibaho wo yarafite ubwenge bwinshi bw'isi yego uyu muntu we ari no mu ndirimbo ngiye gusohora yange ya mbere ufite n'indirimbo imana nyimara guhamagarwa najyaga nkunda kuririmbira imana ariko indirimbo mu ijwi rya bambonye ndirimbira imana mu zandimo za bambonye n'abandi bose imana yambwiye ati ko ndukunda kundirimbira mwana wanjye ngutiretse mi impano niyo ntabwo yatinze yego amen ndayifite n'indirimbo zirahari ahubwo harabura amafaranga kujya he muri studio uyu rero namushize mu ndirimbo yanjye ya mbere ku ndirimbo yanjye nshaka gusohora irimo ubuhamya n'ibimbonyo bikomeye cyane by'uburyo naje ndetse n'ibyo nahuriye irimo mu gitero cya kabiri buri inshuti zagiye n'imiryango byose biri ku bimwe ndirimbo yego ati byose bikubiye muri ino ndirimbo hanyuma ndumva twaba dusubikiye ahangaha ariko kandi nanone ndimo ndibaza ngo Ganza cyangwa se Samson iyo umuntu afite nk'ibyifuzo yifuza kumusengera ariko akino ndirimbo se nakuririmba turaza kwirimbaho umunifuza nko kumusengera ariko wateye intambwe donc ataje kumusoza w'umusengera ubwo ari nko kwanga n'umuragera mu rugo rw'umuntu agasenga cyangwa akavuga nk'Imana mutumye ujye ubikora kwa n'abantu z'inyambona nyine Imana ibatuma mu ngo z'abantu gutyo amen Imana rero nje mfite kuhamagaho kwanye nago twese twaduhamagara kimwe bona sefiwe nubwo nameze gutyo Imana yagiye indi bintu byinshi cyane ugasanga arambwira ati nkurinze ko wajya gusengera ahantu ugiye gusengera iki umumama yarageze agafunga umuryango akava ngo n'udasoka utandunguye ndavuga induru kumfasha ku ngufu yego ibyo ni ibintu Imana yagiye indi bigatuma none nazindutswe cyane ikambwira ati urujyana ariko navugaye nako ugomba kugenda ntavuze nako ugomba kugenda nta kugenda aho hantu yego niyo ngiye mbanza nkabaza Imana cyangwa se ntagenda akaza we nkamusengera cyangwa se no kuri telefone cyangwa se ukanajyana n'umuntu kugira ngo ibyo byose bitakubaho urakoze cyane nize gusengera umuntu mama amamagaye yari umufimere njyana na Yohana usino umumama yakoze yari afite abana bakunda kuba banyuma mu ishuri kumbe ubwo yarambikiye n'uburozi
ariko buri cyumweru kimwe nkunze mwivuga butumwa hano mara maze imisi bimbwira ndagenda turasenga abana barapfukama ndabasengera mbasabira ubwenge mu ishuri ati bakoze imana nawe nagumaje ndana cyane umushize mu nda reka tugenda tuya mu mbabare no kuri afite imuwe mana wabagore b'inzobe atereka azabazana fata baterekano agasosi keza ubugari baterekano nange nari nkiri mu butayu mbona sifiwe ubutayu urabuze nari nkiri burimo nanjye turarya turariye imana itwima amakuru ariki sosi yazi sosi nyenywa ngiye nyine Yohana no basangiye njye ngira ngo nokunyuba uzi Yohana akimara kurya imana isimukora ku maso mugenzo baramuruza no abimbira tugeze hanze tiganza no kuri do barakuruza arakurangije arakuruze urapfuye nyamwati Yohana Mbona sifiwe. Twakurikira imana ya Israel. Ibyo akoze ntabyo azi mureke tugende. Nta mucura nta gicurani. Nta musonga. Nta no kwirukisha. Yego. Sinzo bwanyuze. Ubwo se yagwa. None sugu yarandoze cyangwa yampa umugisha. Nagwaye umugisha. Abarozi bagomeze ro baroge. Dufite imbaraga zo gwendura umuvumo umugisha. Yagutwaraga yagushakaga ikise. None nta rwo rimuze. Ntabwo nari muzi ubu turahura kikanga yarazikondangije Imana yamekesheje benshi ni ukuvuga ngo we ntabwo ujya upfa kujya gusengera umuntu uko wiboneye njyayo ushobora kujyayo ariko njyayo Imana yaba ifite amakuru ntabwo umuntu apfa kujyayo bitewe ko n'igihagararo cyane nabo ubwabyo ni ibibazo bikomeye ni ku rugamba rukomeye cyane yego wanabibonye ariko se nko kubivuga birumvikana hanyuma noneho wenda turimo tugana ku musozo uyu munsi wa none ganza ubuzima nono imibereho isanzwe abakozi b'Imana benshi bakunda gukorera Imana ariko ugasanga mu buzima busanzwe cyangwa mu mibereho yo mu buzima busanzwe biragoye ubu nono bihagaze gute mu byanyu n'imibereho isanzwe ubuzima busanzwe akazi imibereho nyine isanzwe ibisanzwe ndakwakunda gusa Imana ikora mu bantu munsi ngusengera umunsi unyuza kuri tupi cya gihe harabona sengiye bo bari mu Bufaransa nagiye mbasengera Imana ikabakoresha igakora imirimo ntacyo navuze ikabakoresha telefone yawe amafaranga ubwo naza kuvuga ivuga butumwa hano mu muhanda uziko amafaranga akoresha ivuga butumwa ari umuntu wanyoreje witwa Alexander wo mu Faransa ni wanyoreje 30 kandi urabe nari meze nabi ariko nyimara kuyafata Imana nambwira ati giye kigari cyo kuvuga butumwa ntabwo ari kwambara genda ndoka ariko Imana izagutabarira muri uno murimo izantabara ariko se uri uba wumva wazakorera Imana ufite n'ikindi kintu ukora ku ruhande ya mbarumva nakora Imana mfite nk'akantu ncuruza Imana aramutse ikinzira ko n'ubundi irimo irabimbira cyane aramutse ucuruza nk'imyenda nk'ahantu n'inkweto n'utu dukweto twiza gutyo ukuntu byaba ari sawa cyane ibyo bari byiza mfite akantu ncuruza Imana imaze iminsi no kubimbira izabikora uko abyaka kandi abantu bari amamuzi gukora abanyarusizi bazi gukora turakora Imana ifite uburyo izabigenza hanyuma ganza turimo turagana ku musozo ariko abantu benshi barambwiye bati turumva twifuza cyane guhura na Ganza cyangwa se kubona nimero ze kugira ngo tumuvugishe niba Imana yaramuhamagaye agomba no kuyikorera nyine mu buryo Imana yamuhamagayemo ubwo uraza kongondana n'ubundi uze guha abantu contact zawe kugira ngo uzagushaka azakubone mu buryo bworoshye ariko kandi nanone murabyumva ko abakozi b'Imana baba bakwiriye nyine gukora Imana mu buryo bwayo natwe tugakorera Imana buri wese uko yahamagawe agomba gukorera Imana mu buryo Imana imutegekamo Ganza ubwo rero ino microphone ari kibaza umuntu yabajije nanga kukivuga ariko numvise ari ngombwa ayo nako ndaza kukivuga nyuma njye bwa microphone ushyireho iyo ndirimbo hanyuma noneho niba hari na message ufitiye abantu ubutumwa ufitiye abantu wumva buri ku mutima wa Imana wenda yumva ishaka ko utambutsa uyitambutse hanyuma uduhe contact uhita udusengera Imana dusose kandi bashimira cyane ko mwadukurikiye Imana yamari bo mugisha mwinshi ikintu mbona sefiwe fata gutyi ubu message ya gutambutsa ubureba abantu gutyi amen indirimbo ngiye kuririmbaho amen ni ya mbere ni indirimbo ngiye gutangiraho nsohora ariko ntabwo nyirangiza kwera ko ntabwo amen ino muri studio bona se fiwe ubwo natangira gurugendo rujya mwijuru nagendaga mura nibiruhanya byinshi nagendaga mura nabancinege bakambwira ko ntamani baho
nakomeje gusenga ndetse no gutumbira Yesu nakomeje urugendo rujya mu ijuru mana wabanye nanjye sinzakuvaho zaririmba ishimwe ryawe zavuga gukomera kwawe mana sinzahwema kuvuga ineza yawe amen ino ni agace ntabwo nirangiza ko niyo muri studio irimo ubuhamya bwanjye nabwo ajye bisubira nawe arimo namushize mu gitaro cy'ambere namushizemo ko aho navuze ati ngo ubwo natangira gurugendo rujya mu ijuru nagendagamura n'ibiruhanya byinshi nagendagamura n'abancinege bakambwira ko nta mani baho wahumvise ubwenge bw'isi namushizemo hano no ibyo nahuye nabyo biri muri ndirimbo igitero cya kabiri kirimo uburyo inshuti zagiye ariko imana ikagumana nanjye nawe amaganza akagenda ariko ubu yaragarutse bona ziviwe emeye barishimye cyane garuka hano ubwo duherukana nagwanuriye mu bantu nabwo ndagwanurira mu bantu kandi hari ibyakuritse ko ndabona madamu yaraje ufite impeta imana yaguha agaciro agaciro karaje imana ntihabwa icyubahiro nagwanuriye mu bantu y'umurangura ikiganiro nabwo nubwo bigiye kuba bona sifiwe itangazo rya mbere Yesu ni umwami mfite mesaje zawe ebyiri sindenzaho icya mbere imana yambwiye ngo icyo ni icya mbere cya kabiri haleluya bikaribu rero uraduha nimero cyangwa se niba ari na mesaje ufitiye abantu uyitambutse noneho usengera abantu b'imana icyo nabwira abantu ni uko bakegera imana cyane kuko ubuzima nabanje kubamo yego nabusobanuro kare ariko muri Yesu nta kiguzi yego abemera baraza bona sifiwe abazemera tuvuga ubutango muzabatiza umugeni w'amahanga wose niwo mubwiriza ubutumwa bwiza abazemera muzabatiza yego reka dusenge mu izina rya Yesu ndumva icyo narenzaho amen yego amen ari uko abantu bava mu mwijima bakava mu bubata bwa satani nabo bakaza mu mucyo yego amen tugakomeza urugendo rujya mu ijuru amen kuko mu mwijima ubuzima arabanje kubamo nta cyiza kirimo muri Yesu niho nabona umunezero ukomeye cyane yego naboneyemo byinshi kandi dukomeje inzira y'umusaraba nubwo iri sitaza ari byinshi ariko hamwe no gusenga ndetse no kwiyiriza dushobozwa na byose na Kristo duheza iki imbaraga mari ishimwe cyane amen numva twasenga karibu isengesho data mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye cyane mu kiganiro abantu bose babashe ko bacyumva reka ubuhore imitima y'abantu n'uyu nguyu wari urwaye amaso warimo arakireba reka ukore kuri ariya maso yiwe nozelance de valawi nozelance chandidi lance de vawi nozelance lancidreve wizala ela nozelance ni nivo de positive reka nawe umukize mu izina rya Yesu Kristo reka rose dreve wi mene de positive urubyiruko narusengeye mu izina rya Yesu Kristo nkuko wari umesheje rero nkuko wari umukishije ku mugongo nawe ndaruhoje muri aya masaha reka urukure mu mwijima urukure mu bubata bwa satani ntabaze mu mucyo ari bameze nk'uwo bankuye reka nabo barengere mu izina rya Yesu Kristo reka nabo mukunzi mwiza ubwo uzaza ntabwo uzatinda rero aya masaha reka uruke gutaba ndetse no kuturengera mu izina rya Yesu Kristo imvura iraguye kandi yagiye abantu benshi cyane reka mwami Yesu ugabanye umugore barimbuka wongere bawe ubugingo reka utange ubutaka reka utange ikimenyetso ku bawe kuko bahora bazi urakoze urakaramura uwera amen yes